sinzi nibi bintu murimo kunkuri nimutankurikira muzahora mugwa mu byobo by'amateka mabi ndagira ngo ibi bintu by'ibinyoma byubatswe mu bantu bisenyuke ndabivuga nk'umunyamateka nk'umushakashatsi n'inzobere mu by'imitekerereze n'uyu munsi wa none buriya nta bataramye twagize bataramye bukuru mu mbyino bafite n'imbyino nyazo za kinyarwanda zikomeye nk'abatwa nizo bumva zitwa intwatwa wabyumvise iyo uvuze rero ngo ukure ubutwa uvuge ngo basigajwe inyuma n'amateka agiye nk'umunyamateka uba usubije ibintu inyuma kuko hari amateka uba urimo gusibanganya nanone burya amateka yaba meza yaba mabi yose tuba tukwiye kuyarinda ariko aha nta n'amaba arimo urambaza uti byagenze bite kugira ngo jenoside ibe kandi nakoranwe ubukana nk'uko byagenze hari ahantu byaturutse ndabikubwira nk'umuntu uzi gukoresha imbaraga y'ijambo jenoside ijya kwegereza bata umututsi n'inzoka za nzoka za nyenzi nyenzi kandi tekereza wiguriye umwenda wawe mwiza inyenzi ikaguca inyuma rwa rukweta ikarurya wa mwenda ikawurya utarana wambara iyi nyenzi iyo uyibonye wowe uyigenza ute imana y'u rwanda ishimwe kuko iyo twibuka ibi ubuntu mu bantu ubuntu n'abavuze ko ari ubumuntu ariko ntabwo ari byo bavuga ubuntu mu bantu n'ibintu reka twongere tumenye nka cya gishe cy'umuntu arya kumva kirimo ubuntu ariko iyo cyakayutse uha umwana akakubwira ati da bakimazemo ubuntu cyangwa ma bakimazemo ubuntu ko tutagira ubusheke mu gisheke ubumuntu mu bantu mwabikuye ko nabyo byazanywe no kwikunda bavuga ubuntu mu bantu reka rero ubuntu bwongere busugire busagambe nibyo byonyine bishobora gukiza ibikomere ntabwo ibikomere twagize by'amateka ya jenoside ari ibivurwa nuko umuntu yagiye kwa muganga ngo aze kureba umuganga rutanga rw'amaboko w'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa n'undi ngo abe ari we umuvura nibyo dushobora kugira ibyo dukora nk'abaganga babyize babifitemo n'impano ariko hari aho tutageza hakenewe ubuntu mu bantu n'ibintu hahandi tuzongera kuryamana n'inzoka ntiturye kuko nta bwoba tuyifitiye nta n'impungenge aho rero niho na bene imana bagenderanirana nta rwikekwe ni ubuntu mu bantu n'ibintu nibyo bizongera kubaka iki gihugu ibikomere rero bihita bikira nk'umunyuzo ariko ni urugendo rurerure abanyarwanda bumvishijwe yuko umuryango wabayoboraga reka mvuge gutyo wabaryamiye igice kimwe cy'abanyarwanda tuvuge cyane cyane abahutu niko bumvishijwe babyumvishwa batyo ubwo kandi babyumvishijwe n'abakoroni ba kabiri bagiye kuko muzi ko twakoronijwe n'abadage n'ababirigi dufite n'ayo mazina umuntu akabyara umwana akamwita kabirigi nyirabadage akamwita mudage akamwita mubirigi burya n'ayo mateka bavugaga n'abo batindi babaga bagezweho noneho rero abakurikiyeho urumva ko mbere hari turufu yo gufata bamwe ukabagira nk'ubwoko bw'imana buyobora abandi badafite ubwenge badafite ibitekerezo iyo turufu imaze gusaza abantu bashobora no kuyivumbura barahinduranya mu gihe cyo kugabana isi afurika nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose noneho haza abandi ba kabiri baje bati burya rero ukuntu ibintu bimeze ahubwo dore rubanda nyamwinshi yararenganye yararenganye iyoborwa n'agatsiko kandi katari na kanini mubona yuko ari mwe benshi ahubwo nimuhaguruke namwe mu imbaga nyamwinshi niho wumva amateka y'amashyaka yagiye abaho avuga ngo ararengera imbaga nyamwinshi ariko mu kinyarwanda nta nyamwinshi nta nyamuke ahubwo ubundi bose bari bene imana bakarutanirwa guteturana nk'uko ubyumvise bakarutanirwa guteturana ikimenyimenyi urabona nko ku ngoma ya rudahigwa buriya ikintu yahise akora gitandukanye n'icyo abakoroni bashakaga kuko yahise aza aca ikintu cy'ubuhake ubuhake nabwo ndaza kuvuga ko ubundi butari bubi ni uko ahubwo bwakoreshejwe nabi kuko n'uyu munsi wa none turacyahaga nta muntu utagira umuhaka ugira imana agira shebuja iyo usabye umuntu akazi aba akubereye shobuja hari umuntu utagira shebuja yabaho ateze noneho ariko icyo nashaka kubabwira icyo gihe rudahigwa akora ibintu batashakaga
noneho aca ikintu cy'ubukoroni aca agahato kari karazanywe n'abakoroni nyine bahatira bamwe gukoresha abavandimwe babo imirimo y'agahato kandi ubundi yakabaye bateza imbere aho kugira ngo abantu babe babiganiraho duhinga imyumbati tugire gute niho haje iby'akazi byashiku nibiki abantu baranabishwanira bamwe badutwaye nabi ubwo urumva babikoraga n'ubundi babaga arabari ku butegetsi wa muntu yo guhindukira ukamubwira ko wa muntu wamukubise ibiboko yambaye ubusa ari umwanzi we kandi si we wabimukubise yabikubitishijwe kuko hari umukoroni wabigennye aramumuteza abadahinga batagira gute mu bakubite inyuzi tote bakagukubita wambaye ubusa abantu bakubizwa ibiboko barabizi uwo muntu najya kugaruka urumva kubera cya kintu wamubitsemo arazana umujinya mubi aje kwihorera ku muntu wamutwaye nabi by'igihe kirekire ntabwo areba ko hari mineza ya neza yarashize kubera ibyo yagiye abwiriza sinzi niba ibintu murimo kunkuri nimutankurikira muzahora mugwa mu byobo by'amateka mabi n'ubundi babandi bayaduteje bashatse kuducukurira ariko icyo dushaka igihugu kitagira ubwami surumva kitari kirangiye ariko rero barangije baravuga bati natwe turashaka kumera nk'andi mahanga ubwami bukavaho ubwami bukavaho kandi nkubwira yuko aho ubwami bwacu bwari bugeze bwari butangiye ahubwo kugenda bwita no kubijyanye n'uburenganzira bwa muntu n'ubundi barabigiraga ariko noneho ibyagiye byinjijwemo n'ubukoroni bakagenda babiyungurura naye mbikubwiye nko ku ngoma ya Rudahigwa Rudahigwa ariko abazungu nabo babona ko atabanogeye baramwica Rudahigwa yagiyeho kandi mwibuke asimbuye se Musinga Rugwiza Kurinda murambaza muti byaje bite Rugwiza Kurinda niwe wa mbere wakiriye Musinga wakiriye abamisiyoneri ba mbere bageze muri Afrika abakiriye ibibazo bamubajije ukurikire neza uramenya uko ibintu byabaye muri 94 kuko utabiturukije iyo ngiyo abantu babifatira mu kirere niho rero ubushakashatsi bwanjye bwibanze cyane ahani no mu byigisho ngenda nanga baramubwira bati ariko mwami nyagasani ubundi ni imana mu bantu Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Kasi episode niko nitwa ndi kumwe na mugenzi wanjye Moses iradukunda kurimo connect ubwo ni ubufatanye hagati ya Max TV ndetse na Mo connect kugira ngo uyu munsi tuze kugirana ikiganiro cyiza cyane kiri buze no gutanga ihumure ku banyarwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda muri ibi bihe bikomeye cyane byo kwibuka abatutsi bishwe muri genocide mu gihumbi 1994 tugiye kuganira n'umugabo ufite urufatiro rukomeye cyane mu bijyanye n'umuco nyarwanda adusobanurire bijyanye n'umuco ndetse n'uburyo abanyarwanda muri no minsi bashobora kubana n'ibi bihe biba bitoroshye byo kwibuka abacu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi muri Mata 1994 hari byinshi aribuze kuza kudusobanurira aribuze kudusobanura uburyo abanyarwanda batatiye igihango aribuze kudusobanurira ubundi bishe umuco gute ese mu by'ukuri bishobora guhuzwa n'umuco gute ubundi mu byukuri kugira ngo bitazongera kubaho ukundi mu mateka y'u Rwanda cyangwa se mu Banyarwanda ariko hifashishijwe umuco kubera ko burya iyo umuntu ataye umuco aba yatangiye nawe gucika nimba ariko nabivuga ni Imandwa Nkuru Rutanga rw'amaboko twamusuye iwe mu rugo kugira ngo atuganirize tuguhaye ikaze kuri Max TV ndetse no kuri Mo Connect ndabashimiye bene Imana y'u Rwanda yohorana namwe ari Max TV ari Mo Connect mwese mwembi mwatugendereye ndabashimiye nongera no kubaha ikaze mu kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco Imana y'u Rwanda ihorana namwe reka kandi nkomeze bene wacu bene Imana bari mu Rwanda umu no mu Rwanda rw'iyo muri bibi twunamiye abacu bazize genocide yakorewe abatutsi tuvuga mu 1994 ariko biriya ni kugira ngo tugende tunagiraho duhurira n'andi mahanga ku rwego mpuzamahanga ariko twebwe nk'abanyamateka tuzi neza yuko genocide itakozwe muri 1994 gusa byatangiye kera za 59 rakomeza imyaka uko yagiye ikurikirana bantu bagenda bicwa uruhongohongo bandi bakurwa mu gihugu
kugeza igihe noneho icyo wakwita rurangiza nkuko nabo batindi bakoze genocide babyise ngo ni imperuka muri 94 kuko ariho hapfuye abantu benshi cyane kandi mu buryo budasanzwe ariko na mbere byari byatangiye nibyo nari mbabwiye ngo rero nk'abato badukurikiye batazajya bumva bavuga genocide yakorewe abatutsi muri 94 ngo bagire ngo nibyo muri 94 gusa ni amateka ashyize kera ariko nongere nanahumurize abanyarwanda ntabwo ari yo mateka yaremye u Rwanda nubwo ari amateka ashyize kera bya genocide ariko ntabwo ari yo mateka yaremye u Rwanda icyo rero nkwiye kubabwira kiruta ibindi nk'umushakashatsi wihebeye umuco amateka mboneza bitekerezo n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imigire n'imyitwarire hari impamvu ibyo mbizanamo kuko bifite aho bihuriye n'ibyagiye biba hari imyitwarire abantu bagize ariko yaturutse hehe hari imikorere abantu bagiye bagira ariko yaturutse hehe ni mu myumvire bari bafite iterwa n'imyizerere binjijwemo ndaza kubigarukaho hanyuma none nk'imandwa nkuru y'u Rwanda kagira icyo mbabwira kuko imandwa duhagaze mu kimbo cy'Imana mu bantu ni Imana mu bantu usobanuye iryo jambo uko riri ni abantu Imana yitoranirije kugira ngo babe Imana mu bantu ni ukuvuga bagaragaze Imana mu bantu n'ubupfumu nabyo ni nk'ibyo kugira ngo abantu bagaragaze ubushake bw'Imana mu bantu mandwa rero ni ukomatanya abantu ni Imana yabo Imana y'u Rwanda no kubomatanya n'abazimu babo batazima umunsi turimo guterekera kwibuka nasobanuye neza mu mwaka ushize yuko iyo twibuka abatutsi bajize genocide tuba duterekera abazimu bacu batazima b'abatutsi bishwe muri genocide guterekera ni iki ni ugutegura kora umuteguro ariko ufite uwuteguriye w'umunyacyubahiro kugira ngo ature mu mutima wawe kugira ngo usangire nawe urye nk'uko yaryaga unwe nk'uko yanywaga ubeho nk'uko yabagaho iyo mpamvu tuvuga ngo ntibazimye kuko tukiriho n'imizi yacu mwumva niyo twibuka ndabikunda cyane ndi bantu babitanze ugitekerezo kugira ngo abantu bacu batangire kwibuka mu buryo bw'umuterekero wa Kinyarwanda ntabwo byari byoroshye icyo gihe kubivuga mu buryo bw'umuterekero ariko twaganishagaho nk'inzobere mu by'imitekerereze twari tuzi ko kizakora muri ubwo buryo ubona ko abantu bacu basigaye bibuka bavuga bati mubyeyi runaka kamuvuga burya jyewe kana kasigaye ndi jyenyine humura ntabwo napfuye narasigaye naje no gukura ndiga ndaminuza ubu mfite n'akazi yanzu y'iwacu bari barasenye narayubatse twaje no kubyara abana umuryango ntuzazima wabyumvise ukababwira bakumva byo twize byo kuvura ihungabana nibikomere byo ku mutima kuvura intekerezo zakozweho umutima ushenjaguritse ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe nabyo bishobora gutinda bigatera nyine n'indwara zo mu mutwe nuko uyu muntu abashije kuvuga kandi akabwira uwazi kwa mwumva araruhuka nta bantu rero bashobora kutwumva nk'abacu bagiye ariko icyiza cyo mu muterekero nuko umuterekero tubwira yuko abacu bishwe batapfuye ngo bahere abapfuye ni baba bapfuye hari nuwa byanditse mu gifaransa aravuga ngo le mort ne sont pas mort iyo bivuze mu gifaransa biraryoha wabizana mu kinyarwanda cyacu umuntu akaba yagira ngo uramututse cyangwa uramucuhuriye ubwiye nk'umuntu ukamubwira uti erega burya bawe bapfuye ntibapfuye hari igihe bishobora kugorana ariko ubu ngubu uko tugenda imyaka yigirayo ni nako tugenda turushaho kwiyumva iyo ubona umuzamuko w'u Rwanda uko u Rwanda rwongeye kuzuka kuvuga n'umuzamuko ahubwo n'umuzuko byerekana ko u Rwanda abacu bapfuye batapfuye kuko iyo bapfa n'abasigaye bari kwicwa n'agahinda bikarangira u Rwanda ntirwongere kwiyubaka ariko niba tubona hari imishibuka ndetse tukabona ibiti byongera kumera nk'ibitigeze bitemwa ubu ni ku Rwanda rumeze abatarabonye genocide abatararumenye nyuma ya genocide cyangwa bakaba barumenye uyu munsi ntago bakwibaza yuko genocide yabaye
ngo bamenye ikintu byagenze wenda tutaragera ku rukira aho ngaho ukomoje kuri icyo ngicyo iki gihugu hari abantu bitanze kugira ngo igihugu uyu munsi kibe kirano kibe kishimye ariko nanone bazishima nibagisiga mu maboko mazima y'urubyiruko rw'uyu munsi umuntu ukiri muto akeneye kumusobanurira aya mateka mabi yabaye muri icyo gihugu kandi nanone bihuza n'umuco ukiri muto ubisobanura utumuntu nicyo nicyo nashaka kukubwira mvuga nti nubwo turimo kuzirikana amateka shishana erega niracyo kwibuka biberaho no kugira ngo abantu batazibagirwa hanyuma bakaba bagwa ahejo baguye kandi mu kinyarwanda ngo umuntu ugwa ahejo yaguye aba ari igihone niyo mpamvu aya mateka tuzahora tuyibuka niyo mpamvu hariho inzibutso za genocide yakorewe abatutsi ubona ko n'abashaka kuzimanganya ibimenyetso bagira batyo ugasanga bagiye nko kurwibutso barukoze hamabi barashaka kurusenya n'inzibutso buriya ntabwo zagiyeho abantu babishaka no kwibuka abantu babanje babirwanya cyane cyane buriya abanyamadini bavugaga batari ko abapfuye barapfuye gukomeza kugenda ugarura ibyo bintu no guhembera umujinya mu bantu no guhembera inzangano nyamara bakirengagiza yuko bagize uruhare rukomeye kugira ngo ibyo bintu bibe buriya ubijyanye n'imitekerereze umuntu abarimo gukora déplacement kwigizayo guhungisha kwihunza ibifitanye isano nawe ibyo afite mu ruhare kugira ngo bidakomeza kumushinja bidakomeza kumubera igishinza inzibutso buriya ni igishinza kubagize amabi kugira ngo basubize agati imimembero bahonoke ariko batabona naho bahera bahakana kuko nyuma ya genocide burya haza guhakana denayo guhakana hanyuma ariko nanone ni nibyibutsa nibikomeza kwigisha abariho n'abazaza amateka y'ibyabaye kugira ngo abantu babyigireho be kongera kugwa aho baguye cyo navugaga rero nubwo ayo ngayo ari amateka ashishana ariko kandi akabashyize kera kuko nababwiye ko ntabwo bitangira muri 1994 1994 yari indunduro y'ibyatangiwe kera muri za 1959 na mbere yaho gukomeza kuko byatangiranye n'umwinjiro warumbaje uti byaje bite n'umwinjiro wababatindi baje kuducinyiza bacinyiza umuco wacu bacinyiza ibitekerezo byacu bacinyiza ibihugu byacu batwereka ko ibyacu ntacyo bivuze n'abacu ko ari bo bafite icyo bavuze ko ari ibihugu byabo bifite ibyo bivuze ko ari imico yabo ifite ikivuze ni abakoloni kandi abakoloni ntabwo baje nk'abakoloni bwa mbere baje nk'abatwaye ubutumwa bw'Imana abamisiyoneri ariko mwibuke uko baje ndabivuga nk'umunyamateka bari bafite wa mugani misiyo kabishwe banitwa abamisiyoneri bari bafite ubutumwa bwihariye bahawe na bene wabo babatumye muzi nk'ubutumwa umwami wa kabiri w'Ububiligi Leopold yandikiye abamisiyoneri bari baje muri Afrika by'umwihariko muri ibi bice bya Congo arababwira ati twumvikane abamisiyoneri bagenzi bahanjye mugiye hariya muri Afrika ntabwo mugiye kubigisha Imana kuko barayize bayita Mungu bayita Nzambe bayita Katonda bayita Imana bayita avuga amazina atandukanye ya gakondo abanyafurika bitamo Imana by'umwihariko mbibutse ko twebwe abanyarwanda tuyita Imana y'i Rwanda bivuze Imana ituye mu mitima yacu abanyazire ngo batuzane Imana nk'abatagira Imana kandi turi bene Imana hanyuma atahubwe kibajyanye mugiye gutegura imitima yabo bantu kugira ngo yorohere kwinjirwamo na politike yacu kugira ngo ejo aba bantu ubu butaka budafite ababuriho kandi bufite benebwo tubacemo ibice tubatatanye iyo wari umugambi w'ubukoloni hanyuma tubatware tubagira ingaruzwa muheto niko byagenze aba koloni uko bagiye basimburana mu Rwanda baba badaje baba babirigi noneho buri bose baza bavuga bati bamwe bararuta abandi batagira gutandukanya bene Imana kandi bene Imana urumva niba ari abana b'Imana ni abavandimwe ubundi noneho abo basanze ari kuko u Rwanda rwari rufite uko ruyobowe ndetse rwose ruyobowe neza cyane ku buryo barya bita explorers cyangwa explorateurs abitwa abavumbuzi bavumbuye ikisabatindi ko nta na kimwe kitari gihari
ariko umuntu akaza akavuga ati navumbuye Kigali navumbuye Nyabarongo navumbuye iki Kagame yigeze kubavuguruza Alexi mu filosofi wacu nawageze iyo ngiyo ahagarara ahantu ati eh bien je découvert ati navumbuye wavumbuye iki avuga aho avumbuye nyina ho ngaho ari ariko hari hahari yagira ngo abatere umupira baduteye igihe kinini cyane avuga ati mwebwe z'ubundi kindi mwavumbuye n'iki muri Afrika kitari gihari kwa ricyo ndashaka kubabwira ati ni ubwo rero namwe mwemere ko ntacyo mwavumbuye kuko nta na kimwe mwaremye byari bihari noneho rero bageze muri Afrika abo bavuga ngo bavumbuye basubiye iwabo babaha raporo avuga bati rero ukuntu hari nk'uwitwa ngira ngo ni bari Padiri Irere ego Irere yasubiyeyo arangije arababwira ati rero abantu nabonye hariya nushanga rifite imana riyikunda bakunda na hagati yabo bagira ubusabane ati kandi uko bakunda imana birutuko bayitinye niko yagiye kubabwira bashyize hamwe bakundana ati kandi uko bakunda imana birutuko bayitinye noneho mugiye muri bya bitabo batuzaniyeho handitse ngo mutinye imana kanyedie mutinye imana muti urajya gutinya umubyeyi wawe kubera iki birashaka kukwereka ko bari bamaze kubona ko abanyarwanda ari ubwoko ari ishyanga rifite umurongo ngenderwaho rifite uko ribanye rifite uko riyobowe ku buryo nk'abakoloni ba mbere bo bageze mu Rwanda nabo bitwa ngo nabavumbuzi explorers exploratori babonye ukuntu u Rwanda ruyobowe banabyandikaho n'ibitabo hari nk'igitabo dufite kitwa Royauté Sacrée de l'Ancien Rwanda cyanditswe n'uwitwa Detfert nabo bafatanyije Royauté Sacrée de l'Ancien Rwanda yaramaze kwitegereza ubwami bw'u Rwanda ubuyobozi bwarwo uko bimeze arangije yandika kubashobora kugerageza gusobanura mu Kinyarwanda Royauté Sacrée de l'Ancien Rwanda ni ukuvuga ubwami bwera bw'abanyarwanda bakera ubwami bwera bw'abanyarwanda bwa kera ubwami bwera bw'abanyarwanda bwa kera bigereranye na kuri abayahudi bavuga ko ari ubwoko bw'Imana bwatoranyijwe bufite imiyoborere ituruka ku Mana ku buryo barebye basanga uburyo u Rwanda rwari ruyobowe baravuga bataba abantu bayoboye gutya bameze barya nta nubwo ari abanyarwanda s'abanyafurika s'abirabura nta muntu wagira ubwenge bumeze butya kubera ko bari babonye bafite umurongo mwiza babona ko banabarenze baravuga bati aba bantu rero mwebwe burya muri nkatwe batangira kubwira abanyiginya kuko abanyiginya nibo bari bayoboye icyo gihe urumva nta muryango burya utagira umukuru nkunda kubibwira abantu yuko icyo badakwiye kugiheraho ngo bagire ngo hareye abaryamiye abandi muzabireba natwe dufite imiryango tuvukamo ntihabaho umukuru w'umuryango se no mu gihugu ntabwo abantu bose babera perezida icyarimwe u Rwanda rero rwari rwarabikemuye mu rwego rw'indagu kandi mwibuke ko indagu zituruka ku Mana mwibuke nivuga mbibutsa ko buri gihe ndi imandwa nkuru y'u Rwanda mbibutsa ko ndi umupfumu bifite impamvu ibi bintu bisaba gupfumura ubirebeye hafi wabifatira hafi bikaguhuma amaso ntubibone neza bisaba gupfumura ukigira mu imbere hari ababibona batyo bakavuga bati n'ubundi abanyiginya n'abatutsi abatutsi bari hereranye ubutegetsi bagombaga kuzabiryozwa kuko abakurikiyeho bwa nyuma muziko twagize abadage n'ababirigi bamwe barisha giturufu imwe abandi bakarisha indi bamwe bakarisha iy'ubu bututsi mwebwe murabana b'Imana dore ni Imana yabatumye n'ubwenge mufite ntabwo bumeze nk'ubw'abariye niyo mpamvu Imana yabashyizeho kugira ngo muyobore mwe tuzakorana abandi ubwo bakaba baracinyijwe bagiye ku ruhande ariko ni bya bindi tubacemo ibice tubatanye kuko ubundi mu muco wacu ntabwo birimo mwambajije uko mu muco byari bimeze semidogoro ya semigege ni umusizi ukomeye cyane nshimira abasizi bacu uruhare n'ubu barimo kugenda bagira gufasha u Rwanda kongera kwiyubaka kuko ubusizi ni ikintu gikomeye buriya abasizi ni abahanuzi ni intumwa z'Imana mu bantu kuko bavuga ubutumwa umuntu uwo ari we wese atabasha kuvuga bajya kuba nk'abapfumu kuko ibyo babwiye umwami biba ari intumwa za rubanda
noneho kandi bikaba bigomba gukurikizwa akaba harimo n'impanuro zikomeye Semidogora Semigegere yabivuza abo batindi bataranaganya kuza mu Rwanda aravuga ati umwami uyu si umuntu abo umuntu ataratorwa atorwa kiya karubanda si umuhutu si umututsi si umunyiginya kuko iyo wabagubaye umwami ntiwaba gukina n'umunyiginya urumva ngo nagasani gasengwa ni ukuvuga n'Imana mu bantu si nagasani gasengwa ariko kuko utamwigiraho ibyo ubonye wabyumvise ngo rubanda nta yindi mana bazi keretse umwami ni nayo mpamvu habagaho rubanda rw'umwami hakaba n'umwami wa rubanda hakaba n'urwanda rw'imana wabyumvise ubwo urumva yuko abuririye kuri ibyo ngibyo ni ugufata baranabifite mu mboneza bitekerezo zabo nka Hitler yarabivuze aravuga ati ikinyoma gitambukijwe neza kandi kigasubirwamo kenshi amaherezo wakwemeza abantu ku ijuru ari gihenomo na gihenomo ari ijuru ubwo ndagira ngo mbanze nkureho icyo kintu ku rubyiruko wavuga ngo turubyiruko rwakwigira kuki ari abantu bigira bakuru bakigira n'abanyamateka bagahita bazana ikintu nk'icyo bakagikubitamo kuvuga ati se mwebwe iyo murebye mu mateka ntabwo mubona ko Rwanda rwari ruyobowe n'abanyiginya kandi abanyiginya n'abatutsi abatutsi rero bari barakandamije andi moko atari n'amoko mu by'ukuri kuko amoko nayo ndaza kuyagarukaho abandi bati koko iyo myaka yose tuyoborwa n'ubwoko bumwe bw'abanyiginya abanyiginya b'abatutsi bafuna muheto batugiriye na hakazamo n'ibindi bintu byo bumva bavuga ngo mu ngoma ya cyami habaye imibi nibi ntabwo ibyo ari indaguna amateka maremekanyo erega iyo umuntu ajya kukubeshya ahera kucyo ufite ubu ngubu umuntu ashobora kuza agahera ku isura yawe yirabura urabona ufite uruhu rw'igikara wirabura hanyuma akavuga ati ubundi wowe ubwo ubona ukarabu gacya ntabwo ubona umuntu wakarabye gacya kwaba ari inzobe umuntu agatandukanya abantu agendeye ku ibara ry'uruhu n'uyu munsi wa none kandi turabifite ahumva bamwe ngo nabera abandi nabirabura nabera se bejejwe icy'abatindi iyo mvuga ubundi nayo mba numva tudakwiye kuyikoresha ubanza twashaka irindi zina kuko kwera se beze bari biraburiye iki se twebwe se twirabura kuko duhora twiraburiye iki ubanza dukwiye gushaka indi nyito nashaka kukubwira yuko bahereye ku bintu byari bihari bakabihindura ibindi bintu kugira ngo umuntu atangire nawe ubwe kwishidikanyaho abanyarwanda banyafurika batangire kwishidikanyaho iyo batangiye kwishidikanyaho rero ugushyizemo icyo kinyoma aba yatangiye kukubasha ntabwo byumva ko uruhande rwacu rwatwaraga u Rwanda mu buryo bw'ubwami abanyiginya nibo bari barerejwe ibyo biri mu ndagu urumva kuko nizo zari zaratoye imiryango izavamo abami n'uwagombaga kuba umwami yagombaga kuvukana imbuto n'igihe abantu babirwaniye ibyaba ku rucuncu hariho abazakubwira bati abakoroni bataraza ku rucuncu ibyahabaye abakoroni bari bakaza abonabo n'abatindi kuko ibyacu nk'abanyarwanda byashoboraga kuzamo ibibazo hakabamo ibisare ariko twabaga tubifitiye amasubyo nibyabaye icyo gihe nicyo nashaka kukubwira ku rucuncu abantu bakarwanira ingoma kugeza ubwo itwawe n'utari wayereje nabyo byagize ingaruka nabugingo n'ubu turacyabyishyura ayo mateka ntabwo ariyo nshaka kuvuga none aha ngaha ariko nagira ngo mvuge yuko abishingikiriza yuko u Rwanda rwari ruyobowe n'ubwami buturuka mu muryango runaka bakaba bavuga yuko uwo muryango wabaga warengereye cyangwa se kuko uturuka mu bwoko runaka mu gihe tukivuga abahutu abatwa abatutsi barengereye andi moko ntabwo ari byo kuko gahutu gatwa gatutsi bose ni bene kanyarwanda nayo mpamvu wumva bavuga ngo turi bene kanyarwanda urumva yuko niba turi bene kanyarwanda ngewe nkitwa rutaga rw'amaboko wowe ukitwa nyabyenda wowe ukitwa iradukunda ayo mazina akwiye guteza intambara hagati yacu ishwe kuko umwe abaye umuhinzi undi akaba umutunzi undi akaba umubumbyi ibyo byadutandukanye kuko rutanga rw'amaboko abyaye abana umwe akaba umunyamakuru undi akaba umuganga undi akaba umushoferi ibyo byabatandukanye cyangwa ahubwo byatuma bateturana bakongeranya imbaraga ndagira ngo ibi bintu by'ibinyoma byubatswe mu bantu bisenyuke ndabivuga nk'umunyamateka nk'umushakashatsi nk'inzobere mu by'imitekerereze
kubera yuko iyo ugiye wumvishwa ikinyoma gahoro gahoro ukagira iyo myumvire irema imitekerereze yindi muragatangira gutekereza kumbe burya burya imavu yewe nabaye umushoferi uriya wakagenda kiga medicine akagira doktora nuko ntataye muririye cyane amaze kumuririra yewe ntiyandihira amashuri ahenze noneho mba umushoferi nkajya nkorera udufaranga duke kugira ngo uriya mutinda azakomeze angira ingaruzwa muheto urumva ibintu watangiye gutekereza ntabwo ariko bimeze kuko kurutanwa kw'abantu kuzahoraho ku isi si no mu Rwanda gusa ahubwo twebwe icyo abanyarwanda twagiraga twarushaga abandi nuko abarutanwa barutanirwa gutetururana ufite icyo arusha undi akaba agomba kugihunda niyo mpamvu usanga mu mateka yacu abo ba umuntu yitwaga umututsi reka nanabibabwire kuko ubundi ntabwo ari amoko ayo ntabwo ari amoko wabigereranya nk'ibyiciro bifata nk'ibyiciro by'ubudehe muri iki gihe kugira ngo wenda nabo badatakara ibyiciro by'imibereho se sibyo noneho umuntu akitwa umututsi kuko atunze cyane ubundi gutuka ni ugutunga cyane noneho akitwa umututsi kuko atunze cyane bagenderaga ku nka inka kandi ni nkuru ibirango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho ni imana inka n'ingoma kuri ibyo birango niho hashamikiye imihango n'imigenzo n'imiziririzo umuco wacu wubakiyeho yabigaragaje mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri ndagije ubushakashatsi kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe naho nahurije umuco n'ubuzima mvuga ko ushatse gusenya igihugu utagikozeho wagikura ni ruto ni ruto ku mihango imigenzo n'imiziririzo umuco wacyo wubakiyeho nibyo babatindi b'abamisiyoneri b'abanyamadini mvamahanga baje batubwira reka ibyawe ufate ibyanjye reka imihango reka imigenzo reka imiziririzo ntacyo bivuze kiriziya ikuye kirazira aho ngaho ndaje kuhagaruka abantu rero ibyabahuzaga by'imihango ibyabahuzaga by'imigenzo ibyabahuzaga by'imiziririzo bigatuma kuko abantu baziraga ibintu bimwe bakagira imihango imwe niba ari ukubandwa niba ari uguterekera niba ari kuraguza mu moko yose byabagamo niba ari igihango cyo kunywana kuko abantu bahanye inka nibyo nababwiraga niba uri umututsi wabaga ufite inshingano yo gutungisha abandi badatunze bakitwa abahutu babo n'uyu munsi wa none umutaramyiwa cyane arakubwira ati runaka ni umuhutu wanjye kuko ni umukozi we ni we umutunze ni umuhutu wanjye umuhutu nanone ni wa mugaragu w'imfura umuhutu wanjye utuma agatumika ariko igitangaje urabona hari nk'abantu basubijwe inyuma cyane bitwa abatwa nta nubwo abantu bagitinyuka kuvuga abatwa bavuga ngo nabasubijwe inyuma n'amateka yewe ntabwo mbyemera basigajwe inyuma n'amateka ninde se utarasigajwe inyuma n'amateka ubwo ngubwo uba wibyinditse wibwira ngo uribyindura twese twarahonye kubera yuko ibyo twari byo si byo twaje kuba byo twagizwe ibindi kandi turabyemera ubwo rero twese ahubwo twahejejwe inyuma n'amateka nahitamo rero abatwa buryo bakaba imfura cyane kuko niyo bavugaga ikintu gikomeye cyo gutumwa umwami wenda arashaka gutuma yaravugaga ngo utuma abahutu atuma babiri ariko udatenguha atuma umutwa uzabireba buriya no ku rugamba iyo akaba umwe rwose kandi agasoza ubutumwa neza no ku rugamba babaga barimo barwana ariko hakaba hari nk'umutwa uri aho ngaho ugenda ubibona mu bigenekerezo by'imigani cyangwa n'amateka ugasanga yagombye wenda no kurira igiti kugira ngo yitegere ibintu uko bimeze aze kuvuga ati uwishe umwanzi n'uyu nguyu uwo murashe mbere n'uyu nguyu kandi akabivuga uko byari bimeze gusa uragaye icy'abatwa n'uyu munsi wa none buriya nta bataramye twagize bataramye bukuru mu mbyino bafite n'imbyino nyazo za kinyarwanda zikomeye nk'abatwa nizo bumva zitwa intwatwa wabyumvise iyo uvuze rero ngo ukure ubutwa uvuge ngo basigajwe inyuma n'amateka agiye nk'umunyamateka uba usubije ibintu inyuma kuko hari amateka uba urimo gusibanganya nanone burya amateka yaba meza yaba mabi yose tuba tukwiye kuyarinda ariko aha nta n'amabi arimo ahubwo amabi nayo byagezwe byo nababwiraga rero ukuntu abakoroni ba mbere baje bavuga batyo bumvisha
abahutu yuko bacinyijwe n'abatutsi kubera yuko umva ko mu batutsi niho hari abanyiginya kandi abanyiginya nibo bavagamo abami aba batindi baba twagiye igihe cyose kingana gutya mwebwe ntimushobora kugira ubwenge bate koko ariko ariko reka nkubaze ubuwaza akakubwira ngo kuko so ari umukuru w'umuryango ahubwo ariko wowe ko wize ukagira ute ni gute uyu mubyeyi umwe ahora ari we mukuru w'umuryango w'ubu wabayewe wabyemera ijwi kuko nta rutuguru kura ngo rusumbe ijosi kandi abantu bose ntibabera bakuru cyarimo ngo n'umukuru uwo ari we wese ngo nta mukuru utagira mukuru niyo mpamvu n'umwami nawe yagiraga abavuguruza kandi muri icyo gisigo umwami Yusu umuntu se mitogoro ya semigege yavuga gutyo yashakaga kumvisha abantu yuko kuko nubundi ibyo byaje kubwa amateka yashaka kumvisha abantu yuko ibyo bibwira yuko wa muntu akiri wa wundi iyo wageze ku rwego rw'ubuyobozi bureberere igihugu ntago ubukiri wa wundi n'uyu munsi wa none kandi ubwo dufite abaperezida ugiye kuba perezida ukaba perezida witwa nguri runaka wo kwa runaka wo mu mateka ya naye ukajya kureberera bamwe biwanya abandi ntubarebe ubwo se ubukwiye guhagarara igihugu ntabwo biba bikwiye ntabwo biba byemewe niyo mpamvu bavuga ngo umwami Yusu umuntu kuko abaye umuntu yakora ibyo abantu bakora kandi abantu hari igihe bacikwa bagakora ibidakwiriye noneho rero umwami akaba imana mu bantu ni nayo mpamvu nawe nta kintu yashoboraga gukora atabanje kubaza ubushake bw'imana niko kuraguza gupfumuza akagira abapfumu bakamupfumurira bakamwereka uko ibintu bigomba kugenda nakora ikintu kinyuranyije n'indago ni ukuvuga kinyuranyije n'ubushake bw'imana akagira abiru abiru bakitwa abavuguruza b'umwami bivuze ngo umwami ntago yabaga ari umuntu uri bukora ibintu uko abyishakiye ibyo byose kwari ukugira ngo ubwoko bw'imana kuko twebwe abanyarwanda twitwa bene imana bagendere mu mujyi umwe kandi hatagira ikintu na kimwe gishobora kujya kubayobya cyangwa kubangiriza urumva yuko ibyavuzwe bitandukanye n'ibyari biriho mwambarije muti mu mateka mu muco wacu ubundi byari bimeze bite ibyo bintu se byari bibi n'uyu munsi wa none ntabwo abantu bose bashobora kuyoborera rimwe ntibabwize ukuri ingorane duhora tugira hano muri Afurika ni inda nini rero urugamba yararirimbye aravuga ngo inda nini muyima iki amayira inda nini ikubwiriza ko kuko n'ubundi wa mukoro naracyakora inda nini ikubwiriza irazi kakubwira iti dore runaka uriya ntimubona igihe amara byose nawe wajyaho burya nujyaho sura mariki wanyana yimbwaho ko nawe bazakugenza nk'uko bagenjeje uwo mukuru wawe cyangwa uwo muvandimwe wawe bakaguha intwaro bagashyiraho imitwe y'iterabwoba inyeshyamba izi nyeshyamba zidashira muri Afurika niho zituruka n'uyu munsi wa none abadukoronije n'ubundi baracyateza ibibazo noneho ngo muri ntuza ngo bahiritse ubutegetsi ngo abasirikare ngo bahiritse ubutegetsi mumaze igihe mubyumva muri Afurika ibyo bintu ntawe ubikurikirana nta nkiko kandi ubundi ntabwo byemewe mu mategeko ariko bikaba nizo leta zikabitangaza bagashyiraho umuntu bashaka w'igikoresho cyabo ejo bamara kumukanjakanja bamugira nk'igisheke bamaze mw'amazi bakongera bakazana undi nabo bakamwica bagashyira wundi cyangwa bakamufunga rutangarwamo kunyemerere ngo usubize inyuma gato cyane ariyo asubiwemo yego ukomoje bisa nk'aho wari kutubwira mu by'ukuri uko ubwoko ubu n'ubu byazanywe n'abazungu nuko byaje gukwira mu banyarwanda umuntu ahita yibaza ubwoko bumwe bwatinyutse gutekereza kumara ubundi bigenze bite uravuze ati ibyo bintu ko bitari bibi nicyo nshaka kukubwira twegere hafi za hafi aha ngaha ku buryo yego reka mbaze mbaho urundi rugero ubundi mu kinyarwanda ngo nta mubyeyi umwe iyo umubyeyi yapfaga undi mubyeyi wo mu muryango cyangwa umuturanyi ariko akenshi yabaga ari uwo mu muryango kuko nta bantu imiryango yari igihari yarakurereraga cyangwa uwo mwanywanye rero kuzajya kumvisha umwana wari urezwe neza ukamubwira ngo uriya ukurera burya ntabwo ari nyoko ntabwo ari nyoko kandi w'ubundi yabonaga ari nyina umwana aratinda akabyemera ko atari nyina uwo nguwo noneho ni uwarezwe n'undi ariko noneho umwana wabyawe n'umubyeyi runaka undi nawe ashobora kuza akamududiramo ibitandukanye n'ukuri akaziyumvisha yuko koko akaziyumvisha yuko wa mubyeyi atari we kandi ubundi ari we mubyeyi we
ni nabwo buryo abanyarwanda bumvishijwe yuko umuryango wabayoboraga reka mvuge gutyo wabaryamiye igice kimwe cy'abanyarwanda tuvuge cyane cyane abahutu niko bumvishijwe babyumvishwa batyo ubwo kandi babyumvishijwe n'abakoloni ba kabiri bagiye kuko muziko twakoronijwe n'abadage n'ababirigi no dufite nayo mazina umuntu akabyara umwana akamwita kabirigi nyirabadage akamwita mudage akamwita mubirigi burya nayo mateka bavugaga nabo batindi babaga bagezweho noneho rero abakurikiyeho urumva ko mbere hari turufu yo gufata bamwe ukabagira nk'ubwoko bw'Imana buyobora abandi badafite ubwenge badafite ibitekerezo iyo turufu imaze gusaza abantu bashobora no kuyivumbura barahinduranya mu gihe cyo kugabana isi Afrika nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose noneho haza abandi bakabiri baje bate burya rero ukuntu ibintu bimeze ahubwo dore rubanda nyamwinshi yararenganye yararenganye yoborwa n'agatsiko kandi katari na kanini mubona yuko ari mwe benshi ahubwo nimuhaguruke namwe mu imbaga nyamwinshi niho wumva amateka y'amashyaka yagiye abaho avuga ngo ararengera imbaga nyamwinshi ariko mu kinyarwanda nta nyamwinshi nta nyamuki ahubwo ubundi bose bari bene Imana bakarutanirwa guteturana nk'uko byumvise bakarutanirwa guteturana ikimenyimenyi urabona nko ku ngoma ya Rudahigwa Rudahigwa buri ikintu yahise akora gitandukanye n'icy'abakoroni bashakaga kuko yahise aza aca ikintu cy'ubuhake ubuhake nabwo ndaza kuvuga ko ubundi butari bubi nuko ahubwo bwakoreshejwe nabi kuko n'uyu munsi none turacyahaga nta muntu utagira umuhaka ugira Imana agira shebuja iyo usabye umuntu akazi abakubereye shobuja hari umuntu utagira shebuja yabaho ateze noneho ariko icyo nashaka kubabwira icyo gihe Rudahigwa akora ibintu batashakaga noneho aca ikintu cy'ubukoroni aca agahato kari karazanywe n'abakoroni nyine bahatira bamwe gukoresha abavandimwe babo imirimo y'agahato kandi ubundi yakabaye bateza imbere aho kugira ngo abantu babiganiraho duhinga imyumbati tugire gute niho haje iby'akazi byashiku nibiki abantu baranabishwanira bamwe badutwaye nabi ubwo urumva babikoraga n'ubundi babagara bari ku butegetsi wa muntu yo guhindukira ukamubwira ko wa muntu wamukubise ibiboko yambaye ubusa ari umwanzi we kandi si we wabimukubise yabikubitishijwe kuko hari umukoroni wabigenye aramumuteza abadahinga batagira gute mu bakubite inyuzi toti bakagukubita wambaye ubusa abantu bakubizwa ibiboko barabizi uwo muntu najya kugaruka urumva kubera cya kintu wamubitsemo arazana umujinya mubi aje kwihorera ku muntu wamutwaye nabi by'igihe kirekire ntabwo areba ko hari mineza ya neza yarashize kubera ibyo yagiye abwirizwa sinzi nibi bintu murimo kunkuri nimutankurikira muzahora mugwa mu byobo by'amateka mabi n'ubundi babandi bayaduteje bashatse kuducukurira ariko icyo dushaka tuzanahora tubigirira buriye ni nayo mpamvu ubona Leta y'u Rwanda yashyizeho ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda no kuzirikana aya mateka yose yagiye no kugira ngo aya mateka atazibagirana kuko ubundi byari bisanzwe bifite za ministeri bikorerwamo nka ministeri y'umuco kuko kwibuka ni umuterekero ni umuco byakabaye bikorerwa aho ngo bikaba bihagije ariko kuko umuco urimo ibintu byinshi icyo kintu gishyirwa ku ruhande hanyuma rero uko byaje kugenda muravuga muti byagenze bite se nyine urumva ni naho ubundi abanyarwanda bari bishimiye ubwami kuko nta ishyanga ritagira ubwami riba ribanze gusenyuka ubwami n'uyu munsi wa none umuntu uhagaze neza barakubwira ngo ni umuntu uri royal royo ni umuntu w'ibwami ni umuntu wubashywe ni umuntu wiyubashye igihugu kitagira ubwami urumva kitari kirangiye ariko rero barangije baravuga bati natwe turashaka kumera nk'andi mahanga ubwami bukavaho kandi nkubwira yuko aho ubwami bwacu bwari bugeze bwari butangiye ahubwo kugenda bwita no kubijyanye n'uburenganzira bwa muntu ubundi barabigiraga ariko noneho ibyagiye byinjijwemo n'ubukoroni bakagenda babiyungurura naye mbikubwiye nko ku ngoma ya Rudahigwa ariko abazungu nabo babona ko atabanogeye baramwica Rudahigwa yagiyeho kandi mwibuke asimbuye se Musinga Rugwiza Kurinda murambaza muti byaje bite Rugwiza Kurinda niwe wa mbere wakiriye Musinga wakiriye abamisiyoneri
bambere bageze muri Afrika abakiri ibibazo bamubajije ukurikire neza uramenya uko ibintu byabaye muri 94 kuko utabiturukije iyo ngiyo abantu babifatira mu kirere niho rero ubushakashatsi bwanjye bwibanze cyane ahani no mu byigisho ngenda nanga baramubwira bati ariko mwami nyagasani nyagasani ubundi ni imana mu bantu burya ni imana iyo bayivuga baravuga nyagasani mandwa nkuru ni imana mu bantu mwami nyagasani ino ntanzu y'imana mugira cyo kibazo nkunda kubibwira abanyamakuru cyane ariko n'uburekane bisubiremo ntanzu y'imana mugira usinga ngo hamagara umwana ni muruherekane nyemvugo ati witwondesha ati nitwa iri hose iri hose inkirisa si imana none se urumva uyu mwana ari umwise ntiyakakanya imana yacu yitwa iri hose keretse wenda imana yanyu niyo yaba nto yamukagira inzu muyubakira ariko twebwe imana yacu yitwa iri hose ntabwo wayubakira inzu ngo batuzaniye imana kandi imana batuzaniye muri bya bitabo byitwa mvajuru nka bibiliya muri yo haranditse ngo mwanyubakira inzu ki nakwirwamo isi ntabwo ijuru sindi kwirwamo n'isi n'intebe y'ibirenge byanjye mwanyubakira inzu ki birumvikana yuko ibyo bari batuzaniye nabo batumvaga twebwe twari tubifite ibyo bitwa ko batuzaniye bitarabaho urimo kubyumva ntabwo baturushaga imana ariko baza bikingirije ko batuzaniye imana imana mwibuke yuko ni ubushobozi buri hejuru y'ubundi bwose ni rugira rugize amajya n'amaza ni rurema abantu n'ibintu ukurusha imana bakurusha byose umuntu aje akubwira ati nkuzaniye imana uratega nyine akakuyobora ukeneye ubukungu umuntu akakubwira ati mfite ubukungu mfite diyama mfite zahabu mfite iki ni nabyo babeshye aba bayobozi bacu nyafurika tuzaguha ibi tuzagira gutya ukica mugenzi wawe kugira ngo ugeho kandi nawe utazi ko ejo bazagenza gutya bazakwica ngo urushywe n'ubusara arahaze noneho bwa kabiri batise ino ntimutura imana amaturo singa ati keretse twebwe abami abapfumu n'abatware dufite ibyo dukorera rubanda kandi dusonza nitwe dukenera amaturo kuko ntitwabona umwanya wo kujya gukora ibindi bintu dukorera rubanda iby'imana yadutumye twe rero dukenera amaturo niyo mpamvu duturwa na rubanda ariko imana nayitura iki twayitura iki nayitura iki ryo zina murarize mu kinyarwanda ariko abatindi bo baza gusahura rubanda bavuga bati mutura imana amaturo bayiturire he mu nzu y'imana mu nzu y'imana niho imana iba mu gihe ubundi imana yitwaga imana y'i Rwanda imana ituye mu mitima yacu wamaze kumvisha abantu yuko badafite imana uretse wumve badafite imana kandi imana niyo itanga ubwenge niyo nyiri ubushobozi bwose niyo nyiri ubutunzi bwose niyo nyiri ibintu byose sibyo nubabwira rero yuko ubazaniye imana barakuyoboka ariko imana ubazaniye iraza gukora ibiki turaza kubireba hanyuma Musinga bamusaba nyine kwimika iyo mana arabyanga no gutanga u Rwanda ati u Rwanda n'urw'abanyarwanda ntabwo narutanga nimugende mubabaze nibabyemera ndarutanga ariko njyewe ntabwo najya gutanga u Rwanda kugeza ubwo bamuciriye ikamembe rubanda ruranga ruramuyoboka rumushyira amaturo ruramuramya ati turakuramya mwami nyagasani bati ntibikunze bamucira ishyanga imoba Musinga niho yaguye muri Kongo ariko siga amaze kuvugana n'umwana we Rudahigwa ati ngaho wowe ugerageza aba bantu reba hari yuko ibyo bavuga bizasohora bizagira icyo bitanga Rudahigwa akorana n'abakoloni ariko biranga ntibyagira umusaruro bitanga nawe baramuhitana kugeza Kigeri yimikwa twatabaje ejo mundi murabyibuka nawe waguye ishyanga byose zikaba ari ingaruka z'amateka mabi twagiye tunyuramo yicinyiza muco bari batagishaka yuko rubanda ruyoborwa n'umwami kandi twari dufite rubanda rw'umwami n'umwami wa rubanda n'u Rwanda rw'Imana inyabutatu y'abanyarwanda ntabwo yari inyabutatu yahutuga twagatutsi nubwo nayo yari kuhaba nk'indatandukanywa kuko abarutanwaga barutanirwaga guteturana hanyuma batangira rero kubiba umwuka muri rubanda uko bumvisha ko batagikeneye ubwami ahubwo ko bakeneye impinduka nibyo wumva byitwa revolution impinduka rero zari zo gukuraho umwami wamaze kubikanywa n'amateka yo gucinyiza abantu bamwe abandi akabazamura murimo kubyumva abantu byaturutse abari buge rero gukuraho ubwami barabukuraho nabi
kandi bakora ibintu bitabaho nibwo na mbere ariko bamaze gushyira abantu mu byiciro ubundi bidasanzwe bihari kupima abantu amazuru ayo mateka arahari indesho kandi umunyarwanda ntabwo apimirwa kuri ibyo ngibyo buri ikigutangaza ahubwo mu moko gakondo y'abanyarwanda abanyiginya abatsobe ababanda abaki bizagutangaza nujya kureba ugasanga mu bwoko bumwe harimo gahutu na gatutsi ibyo bintu wabisobanura gute aho niho nibaza cyagenze gute kugira ngo izo watubwiye ko ari nka ubushoboza abantu bari bafite bw'imibereho class social biba ari byo bitsinda bitsinde ba biga ba banyiginya kandi ari byo abantu bari bafite fasha sinda nini se sinda nini ariko ngo inda nini mugenze mute muhima mayira yego none se ubica abantu bashyize imbere ntigitsinda ikindi ni nk'uko imyambaro umwambaye yaje guhigika impuzu kandi impuzu arizo zaje zavagamo iyo myambaro nanone kubajyaga gukomeza mu buryo bwabo ibyo se biratangaje ni ukuvuga yuko ibyo dufite uyu munsi wa none mu buryo bw'iterambere twari tubifite mu muco wacu ariko abaje batubwira bati ibi ni ibishenzi ni ibishitani imiringa y'imirinda nta kivuze ahubwo twabazaniye umukufi wa zahabu wo kwambara ku kuboko wo kwambara mu ijosi wo kugira gute abacuraga imiringa y'imirinda barayijugunye none se wabyumvise uko byatakaye wumvise ko byagendeye rimwe hanyuma dutaye imyizerere yacu mwintwara hutihuti kuko aya mateka arakomeye dutaye imyizerere yacu itubwiriza ko ubundi turi bene imana sibyo kandi bene imana nibo bene imigisha turabana b'imana sibyo noneho batubwiye ko batuzaniye imana imana batuzaniye nibyo yaje gukora imana icya mbere itandukanya abantu kuko igira abayo n'abatari abayo bakakubwira ko hari ubwoko bw'imana bakakubwira ko hari n'abana ba shitani ndagira ngo munkurikire kuri iki kintu ubundi mu kinyarwanda ntabwo ibyo tubigira abantu bose n'ab'imana kuko shitani ntirema bitwa bene imana ariko imana batuzaniyeyo igira abana b'imana ikagira n'abana ba sekibi sibyo hanyuma abana ba sekibi na sekibi uwo nguwo sekibi batubwiye uwo ari we baraza bati sekibi ni inzoka baranabituzanira mu gitabo mvajuru sekibi ni inzoka inzoka ni shitani izagukomeretsa agatsinsino nawe uzayimena umutwe mu itangiriro igice cya gatatu ibyo ariko abantu barabyize igihe kirekire kandi barabibika ni ruto urambaza uti byagenze bite kugira ngo jenoside ibe kandi nakoranwe ubukana nk'uko byagenze hari ahantu byaturutse ndabikubwira nk'umuntu uzi gukoresha imbaraga y'ijambo niyo mpamvu ntinda ku mitongero niyo mpamvu ntinda ku mihango ntinda ku migenzo kuko utagira imigenzo ntagira uko agenza utagira imihango ntagira ibyo ahanga cyangwa ibyo ahanga murabyamuhangaye noneho jenoside ijya kwegereza bati umututsi n'inzoka za nzoka za nyenzi kandi tekereza wiguriye umwenda wawe mwiza inyenzi ikaguca inyuma rwa rukweta ikarurya wa mwenda ikawurya utaranawambara iyi nyenzi iyo uyibonye wowe uyigenza ute urumva iki ijambo rikora ritari ribi ugize ngo utazi icyarizanye noneho ugafata umuntu ukamwita inzoka ndaza no kukubwira uburyo nahise mfata umwanzuro muri ubwo bushakashatsi bikerekana ko mbere y'uko jenoside ikorerwa abantu ibanza gukorerwa umuco mu bantu ubundi mu muco wa kinyarwanda cyaraziraga ahubwo kwica inzoka mu bushakashatsi nakoze byagaragaje ko abantu bagiye bica inzoka mu kinyarwanda yaba inzoka yo mu nzu yaba inzoka bahuriye ku rugendo bene abo bantu abatarasaze bagize izindi ngaruka bivuze ngo cyaraziraga mu kinyarwanda nta n'umuntu upfa kubivura uwo nguwo ibyo ngibyo ariko dushingiye ku muco wacu bene ibyo twabashije kubivura noneho mbabarira umbwire niba atari uko mbere y'uko jenoside ikorerwa abantu ibanza gukorerwa umuco mu bantu usobanurira uburyo byaje kugenda niba cyaraziraga ubundi mu kinyarwanda kwica inzoka abantu bose bakigendereza akaba nta wayica n'uyisha bikaba byamukoraho mbabarira umbwire uburyo abatutsi muri jenoside muri 1994 bishwe bitwa inzoka bigakunda
n'urubyiruko rudukurikiye uyu munsi rutari ruhari iryo jambo ndumva bajya babyumva ko abantu bishwe bitwa inzoka bigakunda kandi kubikora bigasa no gukorera Imana umurimo. Umwe yaranditse yandika article nyandiko y'ubushakashatsi aravuga ngo genocide fait au nom de Dieu, genocide ikozwe mu izina ry'Imana. Yaramaze kureba nyine ibyo byabaye bigakunda abatutsi bakicwa bitwa inzoka bigakunda no kubica cyangwa kwica iyo nzoka bigasa no gukorera Imana umurimo. Nako ntabwo ari ugusa ahubwo bikaba ari ugukorera Imana umurimo kuko abantu baravugaga bati tugiye ku kazi kw'amateka bigaragaza tugiye ku kazi tugiye ku murimo bagiye ku murimo w'Imana wo gukura ikibi mu gihugu bigakunda niba atari uko mbere y'uko genocide ikorerwa abantu ibanza gukorerwa umuco muntu murimo kubyumva mu gihe ubundi. Ariko hari n'ikindi kintu gikomeye Imana y'u Rwanda ishimwe kuko iyo twibuka ibi twirabivu nabyo narabishimira leta yacu ko igenda yumva icyo abashakashatsi bavuga buriya mu bantu bagize uruhare kugira ngo nanone tube twibuka twambara imyambaro y'ivu muziko atari yo yari iriho hari hariho move cyo giye ndibuka nahamagaye umutware w'umuco wari uriho icyo gihe ndavuga nti ariko nyagasani mutware kuba turimo guterekera abacu twambaye ibi bintu bya move ko nta hantu bihurira n'icyunamo cya kinyarwanda ko nta hantu bihurira no kwirabura kwa kinyarwanda ibi bintu bivuze iki kandi muri ibyo bihugu n'ubundi byadukoronije byo usanga ari byo bakoresha mu bihe byabo nk'ibyo ngibyo ahubwo mu kinyarwanda tse mu kinyarwanda ubundi bigenda bite ahubwo mu kinyarwanda hari ikindi twebwe tugira twebwe twirabivu niyo mpamvu mubona imandwa nkuru yirabyivu kusinkeneye kwambara igitambaro nk'igitambaro ivu kuri jyewe rifite ikintu rikomeye urumva urumva ko ari naho byavuye ivu rero ubundi amabara makuru y'u Rwanda ni umweru n'umukara yagaragaje mu mwaka w'2012 ufashe umweru n'umukara ukabivanga ijana ku ijana ari muraza kwereka abantu kuri iyi nyubako ahantu hari ivu ni umweru n'umukara twavanze abanyabugeni bacu barabivanga ijana 50 bihita bibivu ubwo bivuze ngo kuri twebwe ubundi nayo mpamvu tutagomba guheranwa n'urupfu urupfu iyo tuvuga urupfu ntabwo biba ari umukara niyo tuvuga ubuzima ntibuba ari umweru oya mu rupfu twirabivu nko kuvuga ko turi hagati na hagati ntidutwarwa n'agahinda cyane ariko kandi nanone no mu byiza ntabwo tunwanwa tuba turi hagati na hagati iki nacyo gihe cyiringiro bene Imana abanyarwanda mu bihe turimo byo kwibuka by'umwihariko abacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi bibakomeze bitume bumva yuko ubuzima butazimye kuko abashatse kubuzima byasaga naho ubuzima bubaye umwijima kandi mu kinyarwanda ntabwo ubuzima bujya buba umwijima umukara ntitwirabura ngo dutsiratsize ahubwo twirabivu irivu rikaba rifite ikintu ritwibutsa bitubwira yuko abacu bagiye bataba bagiye ahubwo duhorana nabo kuko uratwika wamara gutwika ikintu cyangwa ucanye inkwi hakavaho amakara amakara nayo akavaho agasigara ivu ivu niyo urijugunye niyo ugarutse riza rigukurikiye abantu bacu bagiye ntabwo bagiye baracyaturimo baracyari kumwe natwe baracya tembera hirya no hino n'ubu nicyo gituma ubuzima butazima icyo gikomeza abacu barokotse genocide bumve ko abantu babo bagihari by'umwihariko hari uwitwa Jean d'Ormesson yavuze ikintu gikomeye ngo ya plus fort que la mort yabivuze mu gifaransa c'est la reviviscence des morts dans les vivants ngo hari igikomeye kurusha urupfu nuko abapfuye bongera kubaho mu bariho burya iyo ubashije gukomeza inzozi z'uwawe wishwe twa kuvuga abapfuye kuko ntabwo abantu bapfuye ntabwo bapfuye urwikirago ntibishwe n'indwara barishwe bishwe muri genocide ukabaje gukomeza imishinga yari afite ukabyara mu gihe bari bamubujije urubyaro ukubaka mu gihe bari bamusenyeye inyubako ugakomeza amashuri mu gihe bari bamubujije kwiga ukabona akazi mu gihe bari bamutesheje akazi ukabona uburyo amafaranga mu gihe bamwambuye amafaranga no gutunga ukabasha gutunga no gutunganirwa
burya uwawa bariho shobundi nabonye umuntu umwe washize kuri Twitter avuga ati umwana wanje naramubyaye ndangije imfura yanjye mwita anda anda kanamugire ati kubera ko igihe bishe data ngasigara niwo munsi umwana wanjye yavukiyeho itariki kuko rera bishe data bashakaga kumuzimya mbyaye umwana ndavuga ngo anda anda muziko biva ku kwanda urwanda nyine bivuze kwanda kwaguka buhoro buhora ariko bizira imbibi za bizahantu zama n'izi gihe ati ndavuga ngo anda kanamugire nukuvuga aguka wikongera gusubirwa inyuma kandi bizira imbibi noneho urumva yuko rero abacu bagenza gute batwikomerezamo mu gihe rero twibuka aya mateka ibyo byose tugomba kubizirikana kandi tukabyigiraho icyo nababwiraga gikomeye mvuga ngo mbere yuko genocide ikorerwa abantu ibanza gukorerwa umuco mu bantu urumva ko ni ruto abantu bagiye bumvishwa yuko ibyabahuzaga ahubwo ari byo bibatanye urimo kubyumva yuko ibyo bari bafite burya ntabyo bafite wari ufite imana ndetse nawe ubwawe uri imana muri wowe niyo mpamvu umwami kuko ubundi yavaga mu bantu ariko yava mu bantu akaba atakiri umuntu akaba ari imana mu bantu noneho bakakubwira ko imana ugomba kujya kuyikura muri Isiraheli ugomba kujya n'ubu baracyatwica iyo wumva ko umwana w'umunyarwanda umwana w'umunyafurika akura yumva ko igiteye imbere cyose azagikura iburayi azagikura muri Amerika azagira gute nshima umukuru wacu ejo bundi yaravuze ati ibyo bihugu ahanini byitwa ko bikomeye nta nicyo bifite cyo kutwigisha kubera yuko amateka yacu yatwigishije ibintu byinshi bikomeye ni irihe somo rindi bashobora kuduha n'umuntu akaza akakubwira yuko ibyaguhuzaga igihango ntacyo kivuze ko ari ibintu bitakigezweho guhana igihango ko ari imigenzo idafite ikivuze kugeza ubwo abantu iyo bashaka kuvuga ikintu kidafite ishingiro baravuga ngo yebo ngo ni umugenzo gusa kandi ubundi umugenzo mu kinyarwanda waduhaga uko tugenza cyari ikintu gikomeye batu ngo ni ibintu by'umuhango gusa bidafite ikindi bivuze ibi bintu byazanywe n'idini mvamahanga ndagira ngo mbwire abantu bose bashobora gukoresha iryo jambo bashaka kuvuga ko ikintu kidakomeye bagakoresha umuhango bashaka kuvuga ko ari ikintu kidakomeye buryo uburi mu buhoni ni muhonoke ubundi wavugaga umuhango wavugaga ikintu gituma abantu baba bahanga bagahanga ibyo bakeneye kandi bakaba banahangamura ibyo badashaka byabahangaye utagira imihango ntagira ibyahanga utagira imigenzo ntagira uko agenza none bene imana ko twarekeshejwe imigenzo kandi bitugenza ari uruhuri amaherezo tuzageza gute turekeshejwe kirazira ikuwe na kiriziya ngo kiriziya yakuye kirazira ububajije uyu munsi umwana kumubwira uti nshira umugani mbwira umugani mugufi ntiwatangazwa nuko yahita kubwira ati kiriziya yakuye kirazira kandi uwo mugani ni umugani wiwonye ntekerezo utari umugani wa kinyarwanda wazanywe na za ntekerezo mbi yamboneza bisubwayita imboneza nicinyiza nihonye ntekerezo y'abanyamahanga baje gucinyiza ibyacu bavuga ko ntacyo bikivuze kandi aribyo byaturindaga none se ntiwumva icyo kiriziya ikuye kirazira ikoze bitumye inzoka n'uyu munsi wa none umuntu akubwira ko abonye inzoka yayica kandi ubu ni mu kinyarwanda kirazira kwica iyo nzoka bwa mbere harimo isomo ryiza ryo kutubanisha n'ibidukikije natwe ubwacu bwa kabiri ariko kuko buri kinyabuzima cyose mu banyarwanda nko muri ariya moko gakondo babaga bafite uburyo babihuza n'amoko yabo kandi n'ubu niko bimeze no kubaza kundaguzaho iyo wagiye kubaka ahantu ukaba udafite imigenzo yo kuhagangahura wakoze inyamanza ntizemo ntubane n'umwana w'umugesera waje kwihesha icyo kibanza umugisha kugihesha umugisha bazana umwana w'umugesera akaza akanyaramo ubwo rero akaba arakigangahuye ukacyubaka bizakugaruka rero bakakubwira ngo kirazira kwica inyamanza kuko niwica inyamanza uzaba wishe ikihuriyeho n'abantu n'abagesera ubwo urumva yuko wabaga yishe ikinyabuzima yabaga yototera na muntu urimo kubyumva noneho abo batinde twebwe mu kinyarwanda twari dufite ngo kirazira kwica inzoka kandi koko nko muri ubwo bushakashatsi kuri kirazira mfite ingero z'abantu benshi bagiye barana n'inzoka no muri ibi bya genocide ugasanga abatutsi bararanye n'inzoka mu gihuru niyo yamurindaga ahubwo abantu ntibagitinyuke akakubwira yuko hari n'uwaryamye akayisegura
ntigira iki mutwara noneho abandi barangiza bakaza bakakubwira mu nzoka nimbi ubwo iyo nzoka se nimbi cyangwa umuntu niwe mu naza muri psychology nize mu by'imitekerereze by'abantu n'inyamaswa n'ubuzima bwo mu mutwe ubundi bene izo nyamaswa kugira ngo ziryane intozi y'inzoka inzuki imbwa injangwe nuko bihumurirwa cyane n'imisemburo ya adrenaline nazano adrenaline iyo umujinya n'impungenge adrenaline n'impungenge no adrenaline n'iby'umujinya noneho bikabihumurirwa cyane byabyumva mu muntu we bikajya kumurya bure ntanzo kishobora gukura igitumvishe iyo misembu niba rero umuntu agiye kwiryamira yinaniriwe inzoka nayo ikaba yigiriye aho ngaho yinaniriwe biriryamira ahubwo byipfumbatane ukomoje kuri icyo kintu cy'ubuzima bwo mu mutwe mpita mbyibuka uyu munsi hari abantu benshi cyane wanyemereye utarantwari icyo kibazo nkabanza nkapfundika ahantu kuko harakomeye mwambajije kuko ntago abantu rega bumva uko byageze aho byageze ntago abantu bumva uko byageze aho byageze byatangiye ni ruto ni ruto byitwa gakiza n'ijambo ry'Imana ni inkuru nziza y'umukira abantu bazaniwe kandi ahubwo ari bizabakenye sibyo bitangira ari kiriziya tubonye nyamarije gukura kirazira kandi mu byo twaziraga nyine twaziragamo no kwica no kugirira nabi bidukikije bivuga yuko bidukikije byarengurizaga kubo tubana ba buri munsi abari bamaze kubidukuraho rero bakadutandukanye nabyo byaraboroheye nanone gufata bya bindi badutandukanije nabyo bakabyitirira bamwe kandi abo bantu amaherezo bitwa nko gukorera Imana umurimo icyo kintu muri muracyumva kwica umututsi bingana no kwica inzoka no gukorera Imana umurimo ninde utaje ku murimo w'Imana urimo kumva icyo kintu ni nayo mpamvu birahita bitanga imbaraga nyinshi zakoreshejwe muri genocide n'abantu bagakora ibintu nk'abadafite umutima bari bagize undi mutima utari uw'i Rwanda umutima w'Imana nzanano mw'abantu mwe murumva ibintu mwakurikiye hataza kugira umuntu ntwara nabi bakavuga bati rutanga rw'amaboko kabishwe ari n'umupfumu akaba n'imandwa arimo arangisha abantu agakiza arimo abangisha abantu kiriziya idini ryose rizanano sibyo ndabivuga nk'umunyamateka n'umushakashatsi ibyo byabaye mu cyo bita association des images mentales nukuvuga guhuza amashusho mbika bitekerezo iyo wamaze gufata ishusho y'inzoka ukayibikana na satani biragenda bikegerana bikaba mahwi wajye ubona inzoka ugahita uyibona mu shitani n'uyu munsi wa none abadukurikiye mumbwire iyo mubonye inzoka icyo mubona mu mitwe yanyu si shitani ntimujya gushaka ibyo kuyimena umutwe ubwo ndahita nkubwira n'impamvu hakoreshejwe imiri nyinshi n'ibindi bintu byose bishobora kuba byajanjagura nukugira ngo umene shitani iki umutwe abantu bajya kwica abantu bati iye tubakandagire sibyo satani tumukandagire satani tumumena umutwe ni satani se mu byukuri urumva yuko yaho kirazira ikintu ubuzanye ndagira ngo ibi bintu abantu babyumve mboneho no gukeza leta yacu yakoze ikintu gikomeye kuko mu byo yagaruye imaze kugarura itorero hagarutse indangagaciro na kirazira ariko se ko tugifite kirazira yakuye kirazira ko tugifite amasaka yakuye amasakaramentu amasaka ni imbuto nkuru y'u Rwanda imbuto nkuru z'u Rwanda ni uburo ni amasaka ni isogi ni inzuzi kimwe mu nsiriri zikomeye zatumye jenoside itwara abantu benshi kandi igakorwa mu buryo butsinsurana abantu n'ibyabo ni ugusimbuza amasaka amasakaramentu uti gute rero ariko tanga rw'amaboko ugira urwango ngabanyamati ndabangira iki ari abavandimwe ari ba data ari ba mama ari abaturanyi ari abagize gute ndabangira iki nimbanga simba niyanze ariko ndanga iby'abantu badudiriwemo by'ikinyoma amasaka icyambere turayanywa turayarya tuyakoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi kugira ngo tubeho kandi duhinduke ibyo turiye noneho rero mu kurya turasangira abasangiye ntibagenza gute ntibarasana noneho ubwo amasaka uyakuye ukayasimbuza amasakaramentu n'ubundi no mu masakaramentu abantu barasangira ariko bisangirwa na bamwe abandi ntibasangira kuko nababwiye ko hari abana b'Imana hakaba n'abana basekibi hari abakirisitu hakaba n'abapagani hari abasilamu hakaba n'abakafiri hari abaki hakaba n'abaki ariko mu kinyarwanda mu musangiro wa kinyarwanda niba habaye urubanza amasaka ni aya bose
rero bagasangirira ku ntanga imwe umuntu wakuye amasaka rero yakuye himisango n'ubi misango yitwa ibinyoma ntago mubizi abanyamadini bazaza bakubwira batari kukimirirwa mubeshye wavuze ko umukobwa hari urajya kutubwira ngo yagiye ku ishuri ngo ntahari twese ntitubizi ko hari ariko ndi mwagiye mukizwa uri gihone kuko gitumye abanyarwanda banyura izo nzira bifite icyo bivuze ntago byitwa ibinyoma byitwa imisango uko mudusanze dushaka kubaganiriza kugira ngo turebe ko mutari ibifura turebe ko muzi gusabana turebe ko umugabo wanyu azamenye gusabana n'umukobwa wacu yamubwira ati ngenzi urya atamugenza arya akamenya uko ari bumuguye aguye mwabyumvise ibyo ariko byabaye bishitani ubu niho abantu bageze nibyo byitwa uburenganzira n'umugihe twibuka ibingibi tugomba kubizirikana kuko tutabizirikanye nk'imizi ejo bundi byatubayeho byakongera bikatubaho amasaka kandi nanone n'imbuto baraguzaga ujya kuraguza ndabibabwira nk'umupfumu sogokuruza yari umupfumu mukuru mu bicumbi nanjye niko ndabizi noneho nabibayemo nk'umushakashatsi menya ibikora n'ibidakora ujya kuraguza afata amasaka akayatapfuna mu gitondo kare nta kindi kintu arafata cyaba icyo kurya cyangwa icyo kunywa yarangiza akaza kuyajyana akayaha umupfumu ngo atanze imbuto noneho akamuragurira bivuze ngo abatanze ubuzima bwe ni nk'uko ubyuka ugiye kwa muganga nize n'ikiganga ntacyo uzambwira noneho bakakubwira batari ko ibyo urwaye reka dufate amaraso turebe amaraso si ubuzima bwawe baba bafashe none si ibyo bapimyemo bakakubwira bati tubonye ibi wabihakana ni nabwo buryo turebera muri ya masaka ni imbuto y'ubuzima bw'umuntu noneho tukavuga ibizabaho nuko bimeze tugatanga n'insinzi yabyo wabyumvise amasaka ni imbuto y'ubuzima mbibutse ko njya gukora ubushakashatsi kuri kirazira byaturutse mu murima ndimo mbiba amasaka na mama tigireyo tutagutera imbuto byagukenya kuko icyo bivuze imbuto ikuguyeho ubu yibujije kwisanzura ngo isagambe igenda imere hirya no hino aho kugira ngo rero ubangamire imbuto wowe wavaho ariko imbuto igakomeza niyo mpamvu bavuga ngo byagukenye nari kubimenya nte ariko rero abantu nange icyo gihe navugaga nk'umwana nyine navuga ntise amasaka yankenyata oya ubuzima ni imbuto ikizashaka kubangamira imbuto ko yisanzura gikwiye kuva mu nzira nta kibangamira rero dufunga kuri icyo ngicyo rero dufunga se shaka twabimarayo reka dupfunde ikipfundo reka tugobeke ari kudutwaye amasaka adutwaye umusangiro ubwo rero abadasangira bazarasana kuko umuntu abasangiraga ntibarasana udutwaye amasaka adutwaye imbuto y'ubuzima ubuzima ntashaka kubuzimya icya gatatu udutwaye amasaka akayadutwara akatuzanira amasakaramentu y'ikintu nyoma uyu muntu adutwaye ikintu gikomeye cyatumaga ubuzima bwacu tuzakomeza kuburinda nk'ubufite aho bushinze imizi ubwo se dusigaranye iki ya ntango turimo kurwana nayo ngo tuyigarure y'ubumwe tuzayibona se muri ayo masakaramentu wigeze gukomoza ku kintu kivuga ngo ubuzima bwo mu mutwe uri umuhanga mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe abantu barabizi wagiye ubigaruka mu biganiro bitandukanye abanyarwanda benshi ndetse n'inshuti z'u Rwanda hari abanyarwanda bagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi muri mata 1994 abo bantu bose mu buryo bwose butandukanye bagiye bagerwaho n'izo ngaruka baba bakeneye mu by'ukuri ihumure hari ababa n'uyu munsi baba bakibana n'ibikomere kandi ibikomere bya jenoside mu by'ukuri ntibikira uretse wenda kuba yakwiga kubana nabyo kugira ngo akomeze kwibuka aniyubaka akomeze kwiteza imbere umuntu rero none ufite ibikomere mu by'ukuri bisa nkaho reka mvuge ngo bitamworoheye bishobora gutuma mu by'ukuri adakomeza gukora ngo yiteze imbere akeneye ya magambo mu by'ukuri ashobora kumusubizamo ihumure ukurikije wenda n'ubuhanga ufite mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe uramugira mu by'ukuri igihe na mama ye magambo yatuma mu by'ukuri muri iyi minsi ijana yo kwibuka abacu bishwe muri jenoside akomeza mu by'ukuri kumva ko agifite ubuzima akiri umuntu abantu bakimukunda yego kubera ko ipfundo rya mbere tugobetse sinavuga ko turi pfunditse nini ubwo hari abantu bumvise ko mbere y'uko jenoside ikorerwa abantu ibanza gukorerwa umuco mu bantu ari nayo mpamvu twebwe nk'abashakashatsi mu kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco twavuze ngo bityo rero kwibuka twiyubaka ni uko ngira kwiyubakira ku muco wacu ibyo twakwiyubakamo byose
tutiyubakiye ku muco wacu tukubaka ibikorwa remezo tukagira gute igihugu kigatengamara kigashashagirana bikamera ariko tudashingiye ku muco twakongera tukabigira ibishirira bene imana mureke twiyubake ariko twongera kwiyubakira ku muco wacu tugaruka ku bihango tugaruka ku migenzo tugaruka ku miziri ahubwo na bya bikomere mwambazaga bizakira ubu rero ntabwo ubundi binari nkeneye kubivuga nk'umuhanga nubwo nyine mubibaza nk'umuhanga wanabyiza unabikora mu bushakashatsi sinabyibu ariko ibi ntabwo bikeneye umuhanga w'ibindi bikeneye umuntu nyamuntu umuntu w'umutima ni nacyo abantu bababura muri iki gihe abantu babuze ababo bari abantu b'umutima bari abantu babugufi bari abantu babana nabo kuko kubaho ni ukubana kuvura umuntu kwa mbere icyo wafasha umuturanyi wawe cya mbere niba waragize amahirwe wowe ukaba utarakorewe iyi genocide nubwo twese tutabuze ingaruka bitugiraho nka bene igihugu ibyo tugomba kubimenya nayo mpamvu dukeneye kuvurana ni mvura nkuvure hari abavandimwe bacu by'ubuzima bwo mu mutwe bagira ubwo buryo bwa mvura nkuvure ubundi turabyiga mu byo kuvura abafite ibibazo iyo bahurije hamwe bakabiganira bakabivuga ujya gukira indwara arayirata barakira kuko umuntu abona ko ikibazo kitari kuri we wenyine kabona ko afite abandi bagihuje noneho guhura kwabo bikabongerera imbaraga ariko umuti wa mbere shaka kuvuga hano n'ubundi mbere mu kinyarwanda kubaho iyo abanyarwanda basobanura icyo kubaho aricyo reka mbanze mvuge ngo muriho munyarwanda rero muri bibi hakakubwira ati turiho tutariho ubuse urajya nkubwire ngo iki nsigaye nk'agati gakokoye ariko imana y'u rwanda ishimwe nta munyarwanda wasigaye nk'agati gakokoye hari abandi n'ubu nicyo kigize u rwanda n'ubu niwo muzamuko wacu ariko ntibibujije ko bya bikomere bigituma umuntu akiyumva nk'abe wenyine nk'agati gakokoye icyo rero akeneye kumusubiza ku isoko y'ubuzima bw'umwimerere bw'iki gisobanuro cyo kubaho ari cyo kubaho ni iki kubaho ni ukubana iyo ubajije umunyarwanda ngo kubaho ni iki agusubiza ko kubaho ari ukubana icyo wakorera mugenzi wawe ni ukumubanira mwaramutse mukomere ejo bundi nabwiye abantu ku mbuga zanjye nigishirizaho twitter instagram facebook hose ni muganga rutanga rw'amaboko wumva turiho kunyuzaho ibyigisho n'ubundi bijyanye n'ibihe turimo abwira nti byibuza nutabasha gukora n'ikindi nutabasha kugira gira uti komera yomora ibikomere nimukomere nimutwaze nimwihangane nimushingishwe intege uraba umubaniye ijambo rirarema ijambo ryiza ni mugenzi w'imana n'ijambo ryiza rivura nk'ikinini rugamba yarabiririmbye niwe tubikeza hanyuma ariko n'ijambo ribi ririca ntabwo wabyumvise kuko muri kwa kwita abantu inzoka kwa kubita inyenzi kandi uzi iby'inzoka yagizwe byo itari nabyo mu by'ukuri amabi y'inyenzi kandi ubundi inyenzi nazo ni utunyabuzima nk'ibindi binyabuzima bibaho nk'uko natwe tubaho ariko icyo byagizwe cyo n'umuntu akumvishwa ko yabaye ibyo ngibyo yamaze kwicwa mu ntekerezo mbere y'uko apfa ku buryo mu bushakashatsi twakoze hari abantu bakubwira mu by'ibikomere by'ibyababayeho yuko hari abagiye bakava aho bari bihishe mu bihuru bakagira bate bakavuga bati n'ubundi amaherezo y'inzoka ni ugupfa akishyira bamwica wabyumvise kuba bamaze kwica umuntu mu ntekerezo ubu rero ubw'ijambo ryisha abantu kugeza ubwo bishyira n'ababica hari hakenewe nanone ijambo riruhura rizahura rizura kuko abantu barapfuye kandi bahagaze aryo umuntu akubwira aterega napfuye mpagaze umugubu kuvuga ko n'ahantu asigaje ari igisenzegeri akeneye rya jambo rimuhumuriza rero umuti wa mbere ni uko abantu bongera kubanirwa neza nibabanirwa neza n'abaturanyi n'inshuti n'imiryango bazaba bagaruriwe za mbaraga zo kubana batakaje icyo ni icya mbere icya kabiri muri uko kubana hazamo ubuntu mu buzima ni magirirane ugize icyo agira akabasha kugirira undi
mu kinyarwanda nta mupfakazi wabagaho i Rwanda hakira abagabo turaba dutegeje nuko muri ibihone yaba mwabishoboraga mukagenda kinyarwanda wundi wateraga indahantu yabaga yateye n'imyaka yo kuzatunga yanda yahashize n'inka yo kuzakamirwa wa mwana uzavuka uwo mugabo se yabaga agize nabi yari mubi ariko rero babanyamadini bazakubwira ko ari ugusambana ngaho nimurorere ibyo nimusa n'inkike zasenyutse noneho ubwo muri abagabo basigaye ku gasozi hari igihe kimwe nigeze kujya iwacu ni nko muri za 2010 kangahe na kabishwe mbyibagiwe ibintu nk'ibyo bikwiye kwibagirana ariko nka 2018 cyangwa se 9 sinibuka imyaka nagiye kwibukirayo basanga umupfakazi umwe warokotse genocide udafite aho kuba ndababwira nti muri u Rwanda rwa Kagame ibyo bishoboka bite kandi haraje ngira nkugire yari incike haraje ntugapfakare kandi Rwanda hari abagabo u Rwanda rufite amaboko uyu muntu ashize imyaka ingana gutya kuva 98 abantu bibuka kugeza uyu munsi 2018 adafite waba gute mujya mu nsengero mwese buri munsi mugira mute muvuga ko mufite agakiza kajya mwiju ntibi ntibinkwiriwemo nk'imana nkuru y'u Rwanda ndababwira nti uyu muntu ejo atangire kubakirwa dutangira kumwubakira ntange byashobokaga byose turamwubakira nubafite wabo nurugero rutoya narimvuze rw'uko abantu bashobora uriya muntu ashobora no kugezwayo cyane nuko imibereho ye iba mibi none akavuga ati ubiyonza kuba mfite umugabo wanjye none aba yarasannye nk'abandi iyo nza aba yaragiye se kumvugira nizo nkunga zikangiraho iyo nza kuba mfite abana banjye biba byaragenze iyo nza kandi igihugu cyuzuye abantu zibicyuho ntabwo twabimarayo ariko byibuza none harutejo ubuntu mu bantu ubuntu rena bavuze ko ari ubumuntu ariko ntabwo ari byo bavuga ubuntu mu bantu n'ibintu reka twongere tubenga nka cyagishe cy'umuntu arya kumva kirimo ubu ibyo cyakayutse uhu umwana akakubwira ati da bakimazemo umuntu cyangwa ma bakimazemo umuntu ko tutagira ubusheke mu gisheke ubumuntu mu bantu mwabikuye ko nabyo byazanwe no kwikunda bavuga ubuntu mu bantu reka rero ubuntu bwongere busugire busagambe nibyo byonyine bishobora gukiza ibikomere ntabwo ibikomere twagize by'amateka ya genocide ari ibivurwa nuko umuntu yagiye kwa muganga ngo aze kureba umuganga rutanga rw'amaboko w'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa nundi ngo abari umuvura nibyo dushobora kugira ibyo dukora nk'abaganga babyize babifitemo n'impano ariko haraho tutageza hakenewe ubuntu mu bantu n'ibintu hahandi tuzongera kuryamana n'inzoka ntiturye kuko ntabwo batuyifitiye nta n'impungenge aho rero niho na bene imana bagenderanirana nta rwikekwe n'ubuntu mu bantu n'ibintu nibyo bizongera kubaka iki gihugu ibikomere rero bihita bikira nk'umunyuzo ariko n'urugendo rurerure unyemerere ngo usabe kuko turi kubaka u Rwanda hari abakiri batoya benshi uyu munsi ugira nama ki umwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa yavutse asanga mu muryango we bakoze genocide bitwa abahutu yabihindura hari n'undi mwana yavutse asanga iwabo biswe abatutsi barashize barapfuye hasigaye ngerere cyangwa bakeya mu rusange ubagira nama kuko abo bana nabo buri wese afite igikomere ku ruhande icya mbere nta wihitamo uwavuka ariwe ni ukuvuga yuko ni nayo mpamvu nabishwe nyine bagize akarengane ndenga kamere kuko umuntu yazijijwe icyo atagizemo uruhare kuba cyo abana bo rero ni ikindi kintu gikomeye kubera ko ageze kuba ari umwana atabasha kubyumva hari n'abana n'uyu munsi cyangwa no muri ibyo bihe babazaga ababyeyi babo batari kutwebwe turi ibiki abantu batangiye gutandukanywa umubyeyi w'imfura akamubwira ati turi abantu turi abanyarwanda ariko amaherezo bikazamenyekana
none rero icyo warutangiriyeho uti umwana wavutse gasanga waba barakoze genocide yabyitwara mate ongeraho n'ikindi uwo mubyeyi wakoze genocide ashobora kuba akiri mu gihano arafunze harabazabigenderaho bakavuga bati babafungiye abantu bare abantu nabagome ariko kuko atakubwiye harabazabigenderaho akavuga ati bare abantu nabagome iriya leta bagufungiye ababyeyi nyamara abandi bariteza imbere bagize bate dore nawe uri impfubyi aho no kuyobya amateka ntabwo yakubwiye ariko icyatumye umubyeyi yafungwa umunsi wa none abana buriya rero na abanyamutima ni imana mu bantu kuko nta kinyoma bagira baratinda bakamenya ukuri uziko ari bo hubwo basharirirwa n'aya mateka akaba yavuga ati ariko nk'ubu umubyeyi wanjye yabigiye mate sibyo iryo ni isomo rya mbere kuko umwana w'umutima bimwigisha yuko ibyo umubyeyi we yaguyemo nk'ubuhone watabigwamo icya kabiri bikamubwira yuko bidakwiye kumuteza ipfunwe ryo kwisanga mu gihugu cye no kugikorera no kuziba icyuha ahubwo cy'ibyo ababyeyi bebangije urimo kumbaza inama natanga ku rubyiruko rwacu rw'abana bavuka ku babyeyi bakoze genocide tugize amahirwe ntitwabura ababyeyi ngo tubure n'abana icyiza rero kuko nta mubyeyi umwe nta mubyeyi urera rumwe umubyeyi n'abandi kandi ababyeyi hari umubyeyi uruta abandi igihugu buriya ni umubyeyi utubyara uruta abandi babyeyi bose igihugu cyacu nk'umubyeyi uruta abandi kirigisha ubuntu mu bantu ubwo rero ni byiza ko dukurikira ibyo umubyeyi uruta abandi kuko ni imana mu bantu iyo niyo nama ya mbere twatanga mbese wa mwana akiyumva mw'imbaraga zirenze ipfunwe ry'ibyo ababyeyi be bakoze imbaraga zo kuziba icyuho kibyangiritse imbaraga zo gukorera igihugu cye no kugira ubuntu nyabuntu ababyeyi be batekerejwe kubera ihonye ntekerezo n'icinyiza muco nabo bizabakiza bya bikomere kuko nabo bafite ibikomere bikomeye cyane buriya ni nk'uwakubwira nanone ibikomere by'abantu bakoze genocide bari muri gereza bakiriho uyu munsi hari n'abadafunze wenda kuko batamenyekanye ariko barabikoze urukiko rukomeye tugira mu kinyarwanda yakirazirira cyavuga ya mana y'u Rwanda ituye mu mitima yacu iracyavuga u Rwanda rugeze rero ubu ngubu umuntu atangira kumva iryo jwi niho rero bakubwira bati mpora numva amajwi ubwo tuje kubakoze genocide mpora numva amajwi turavuga ku gukiza ibikomere ntabwo ari ku ruhande rumwe ni ku mpande zose u Rwanda rwarashengaguritse ahubwo Imana igira amabere kuba u Rwanda rukirimo abanyarwanda bafite imbaraga bakabasha kwiyubaka bakubaka igihugu nk'aho kigeze akumva azaminje yakubitaga ku rukuta akumva ababyeyi yafomozaga akumva imiborogo yabyo ibyo kandi ntari bugira imbaraga zo kujya kubyivuza ngo abitondorere umuganga nk'uko warokotse genocide byivuze yagira akanyabugabo n'ubutwari n'imbaraga zo kuvuga ati reka njye kwivuza ibi bintu ingaruka z'ibikomere by'amateka yambaye sinzi n'ibyo bintu mubyumva uwarokotse genocide we turamushishikariza afite n'umwanya mwiza wo kuvuga ngo najye kwivuza bya bikomere ubona ko leta yacu yashyizeho n'imirongo abantu bashobora guhamagara kugira ngo babone ubufasha kwa muganga hirya no hino abaganga oya nta n'ubwo ari abajyanama ariko urarwara umutwe udakira umuntu akakugira inama se arakuvura ahubwo yanyita ntabwo nyemera ni umuganga mu by'imitekerereze mu by'imyumvire noneho ku rundi ruhande uwakugiriye nabi we bikamukoraho mu bitekerezo kuko yagaruye agatima ubwo u Rwanda rwatangiye kumuzahura nawe arahinguka yajya kuvuga yuko ibyo bintu ari byo bimuvugiramo umva ko apfiramo imbere ibyo bikomere nabyo bikeneye kuvurwa Imana y'u Rwanda ishimwe ko hari bagenzi bacu nabo bakora imirimo nk'iyo yo komora ibikomere mu magereza hirya no hino kuko abo nabo ni abana b'u Rwanda kandi turabakeneye hanyuma rero
hari abana nabo bavuka ku bantu ababyeyi bazize genocide umwana agasanga yakuze yirera uzabareba kenshi bakubwira uko babayeho barezwe n'ababyeyi ugasanga nk'abana barenga icumi bari mu rugo rw'umubyeyi umwe urwanda rwanyuza akomeye uyu mwana icya mbere bimwigisha nuko nubwo yabuze ababyeyi n'umukuru wacu yigeze kubivuga akaburi imiryango ariko ntabwo yabuze igihugu igihugu kiracyariho kandi igihugu nababwiye ko ari wo mubyeyi uruta abandi babyeyi icya mbere muri we no gushimira Imana y'i Rwanda ku Rwanda rukiriho rukaba ari rw'amubereye umubyeyi nabi Imana yagiye ikoresha kugira ngo bazibe icyo cyo noneho akabona umwanya wo guterekera kwibuka no guterekera gutegurira umutima we bababyeyi be beza b'imfura umutima bagiraga ngo nawe abari wagira urukundo bagiraga ngo nabo abari rwo rumuranga imibereho mu bantu basigasiraga nawe abari byo bimuranga urwanda rero ruzongera kwiyubaka ubudasenya ukundi nibirebire umuntu yavuga yego nk'inama nk'ibyo umuntu aho ho ni kindi kuko niba uwahonye adashaka guhonoka ahubwo agakomeza kujya mu ndiba y'ubuhone aho ni kindi ariko ibyo nabyo kuri twebwe abanyamateka bikaba ikindi kintu gihamya cyongera kuvuguruza abo bavuga ko genocide itateguwe kuko kimwe mu bihamya by'uko genocide yateguwe nuko nubundi abayiteguye basubira inyuma bagahakana ko yabaye genocide denial kubanza kuyitegura bakayigisha nagiye mbabwira inyigisho z'icinyiza muco niho nya ntekerezo zagiye zikoreshwa kandi bije mu buryo bwitwa bwiza byitwikiriye ibishura by'abantu bajya mu ijuru bakorera Imana umurimo buriya nana bahishurira ibanga rikomeye navumbuye nk'inzobere mu by'imitekerereze n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse no mu muco ituma abantu bacu benshi abatutsi benshi bariciwe mu nzu zitwa iz'Imana za kiriziya nuko ari wo bari baratorejwe ku Imana iba kandi ubundi mu Kinyarwanda ndabibabwira nk'umupfumu n'imandwa nkuru ubundi mu Kinyarwanda Imana ntiyagiraga inzu ariko haba gutuzu dutoya n'ubu turahari duterekereramo utwo tuzu duterekererwamo nitwo twitwa indaro ni indaro z'abazimu urumva ko atari ntabwo ari inzu z'Imana ni indaro z'abazimu ariko abazimu nabegera Imana noneho rero muri utwo tuzu tw'abazimu tw'indaro iyo abantu bagirandaga ibibazo umuntu akaguhungira mu ndaro warangiza ukamukurikirana no gupfa warapfaga abazimu barakwicaga tekereza rero ubwiye umunyarwanda wakuriye muri ibyo ngibyo kandi abona bikora ukamubwira ko noneho umwubaka inzu y'Imana ahana Imana ibo urumva satariho yumva ko afite ubuhungiro kurusha ahandi ibyo bintu ntabwo murimo kubyumva reka genocide ibanza mu ntekerezo niyo mpamvu icyo nkora hano ni ukubigisha nanone mu buryo bw'intekerezo n'imboneza bitekerezo bazana ideoloji ni ibitekerezo bibi bakabyigisha uyu munsi rero dukeneye ibitekerezo byiza binerekana uko bya bitekerezo bibi byinjiye mu bantu ibyari byiza bikaba bibi ibyari bibi bikaba byiza kugira ngo twongere tuvure abantu dukeneye kunyura muri ibyo ngibi niyo mpamvu nisanga mfite uruhare runini cyane rwo gutanga umusanzu mu kongera kwiyubaka kw'igihugu cyanjye nkavuga urwanga rukandenga kugira ngo ahari bene Imana bumve ibi bintu bahonoke kuko nibatabyumva n'ejo n'ejo bundi bazagira ibibazo abantu aho gufata inzira ngo bahunge bajye mashyamba hari n'abagiye hanze y'ibihugu urabona bo akenshi bara banarokotse iyo genocide abantu bajya mu nzu z'Imana haza n'abakozi b'Imana ni muhumure turabarinda turabasengera kandi aribo bajya hirya kubahamagarira abishi genocide feto no dodi genocide yakozwe mu izina ry'Imana noneho rero uti twabwira iki abo bahakana abahakana nuko bazi icyo bahakana icyo nacyo kuri twamanyamateka nyabo bikaba igihamya cy'uko nyine ibyo bahakana ko bitateguwe ko ari impanuka ko byaturutse kuri ibi n'ibi ahubwo yuko nyine byateguwe kuko mu biranga genocide
nuko nyuma yo kuyitegura kuyigisha igacengezwa mu bantu none higakorwa kandi gakorwa mu buryo nyamwinshi bushyigikiwe na leta noneho nyuma hakurikiraho gusibanganya ibimenyetso no guhakana yuko buryo itari genocide ubwo rero abagira batyo basubiza amerwe mwiza kuko ibyo bakora amateka na siyanse byamaze kubitahura kare yuko ibyo bizabaho ikitunguranye ni iki ahubwo twatungurwa hatari abahakana genocide yego icyo kintu cyumvise yego habaye hari abantu habaye nta muntu numwe uyu munsi uhakana genocide burya byatugora twe nk'abanyamateka kuvuga ko ya yindi yari genocide kandi yateguwe ariko ubwo bahari ni igihamya ubwo ni cyagisiga cy'urwara rurerure kirimo kimeninda gihamya yuko ibyo gihakana koko burya byari byo sinzi nibyo bintu mu byumvise ariko ntago twishimira yuko baguma muri iyo nzira turashaka ko nabo bahonoka kuko ni bene imana bagasubiza gati impembero umuntu kwa hejo yaguye bari igihone ni bahonoke basubiza gati impembero bicuze bakubitwa icyuhagiro bahabwa amasubyo yibisare basaritse bene wabo bene imana twongere tubumwe muri bya bihango bya kinyarwanda muri kwa kugabirana kashimu mukuru wagaruye girinka kuko ni ukugabirana kandi ugabiwe akagabira undi bityo abaturanyi bazongera guhura ari abanyagihango bazaba babaye umwe ntawuzongera guca muri cya gihango tugana ku musozo rero hari cyane cyane abato burya nibo bazasigarana kino gihugu nk'uko umukuru w'igihugu akunda kubigaruka iyo twagize amahirwe agafata ijambo kugira ngo aya mateka ama batazongera kugwirira kino gihugu cy'u Rwanda genocide itazongera kuba ukundi ishingira ku muco ugira inama abakiri bato n'igihugu muri rusange bene imana duhonoke twige kandi tumenye iby'iwacu he kugira uwongera kutubeshya amateka yacu kandi tuyiyiziye cyumwe hari ko abashakashatsi duhaguruke ducukumbure amateka yacu tuyiyandikire duteshwe ibyo twandikiwe tubireke tunabivuguruze kuko amateka yacu yaratobanzwe noneho twerekana amateka yacu yo mwimerere twigire ku byabaye twubake ejo hazaza twibuke twongere kuyubakira ku muco wacu kuko niwo twateshejwe ubanza kwicwa muri twebwe natwe dusigara twica bagenzi bacu dusigara tumarana kandi ubundi umuco ari wo gicumbi cyaduhuzaga nitumara kongera kugarura ku muco wacu ibyaducinyije bigacinyiza n'ibyacu kugeza byishe n'abacu ntabwo bizongera ukundi niyo mpamvu nongera kubwira bene imana mu Rwanda umuno mu Rwanda rwi uyu munsi twibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi nimureke twibuke twongera kwiyubakira ku muco wacu tugaruke kuri ya mihango n'imigenzo byaduhuzaga tugaruke kuri bya bihango bya kinyarwanda tugaruke kuri ya mihango yatumaga tugira ibyo duhanga tukamenya nibyo duhangura duhangamura byaduhangaye tugaruke kuri kirazira ibizira tubiziririze twibuke twongera kuyubakira ku muco wacu kandi noneho tusananirane dufatane mu mugongo cyane cyane abacu barokotse genocide muri iki gihe imitima yabo biremerewe habwa umwanya wo kuvuga amagambo bashengura nakomeretsa nibikorwa bibi nk'ibyo mujya mwumva ngo warakotse kwica umuryango genocide yagiri watya narya yatemewe insinda nk'abazitemye yagize atya oyi ibyo ni ubutindi bamaso urinde mugenzi wawe umurindi cyakongera gukora mu nkovu uza mumuvuye ibikomere uza mumufashije gukira kabi bene imana twongere twiyumve nk'abana b'imana abana b'imana rero nta muto nta mukuru nta wurutundi no kurutanwa mu by'ubushobozi abantu barutanirwa guteturana
ibyo nibyo byarangaga bene imana byongere biturange atari ibyo ngibyo abantu bazasubira inyuma n'ubundi babe bamarana bitwaje ibindi n'ibindi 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 uyarategetse nange ntegeke ntabwo abantu bose bazategekera rimwe uyu ageze kuri ibi nange mbigereho ntabwo abantu bose bazagerera ku bintu rimwe ndashaka kukubwira ko hari byinshi abantu bakwitwaza baramutse n'ubundi bahonye ntagari bya bindi by'ubuhutu ubutwa n'ubutuzi ibyo kandi nabyo twe kubinonera ngo ntitubivuge kuko ni amateka yacu iyo utangiye gutinya amateka yawe ntuyavuge nabyo ni ikimenyetso cy'igikomere ariko ntitwabyanga kuko ibikomere birahari gusa gahoro gahoro imana y'u Rwanda izagenda ibitwomora maze rero muri iki gihe ngire ngaruke kuri iri vu twiraba mwibuke ko tutari mu rupfu higira uheranwa n'urupfu turi hagati y'abazima y'abazimu n'ubuzima babuze twebwe abazima iyo twirabivu n'ikimenyetso kw'Imana yadusize hagati y'abazimu bacu batazima n'ubuzima babuze kugira ngo bwa buzima bwabo busa n'ubwazimye niyo mpamvu bitwa abazimu butuzimbukiremo bari bwo tuvomaho butubera imizi noneho dutohe nkaho bari kuzatoha bahari ndetse turusheho kuko turi mishibuka yabo dushingishwe intege uru Rwanda ntawuzongera kugira icyo rutwara kuko uru Rwanda bashatse kurumaraho ariko ntirushira dukomeze twande twishuke mu nduru no mu ntambara ni nako navuze ku mbuga zanjye ngo ishyuka Rwanda nyamwishyuka mu nduru nyamwishyuka mu ntambara kuko twanyuze mu nduru nyinshi Rwanda rwanyuze mu ntambara nyinshi nabugingo n'ubu kuko hari induru zikivuga ari intambara harabo bahakana genocide harabashaka kongera kuko iburyo uhakana wanongera nta nubwo ari wanongera ahubwo bakongera babonye uburyo ariko ntibazabubona ishyuka rero Rwanda nabawe nyamwishyuka mu nduru nyamwishyuka mu ntambara uragati katarari impundu iyo utarongoye urabandwa ibyo byombi ni byiza uhorana impundu no mu mpuha ushingishwe intege nabawe Imana y'u Rwanda ihorana nawe Mozire kanshimire Moses iradukunda kuri mo connect ndushimire cyane umupfumu rutanga rw'amaboko ku kiganiro cyiza kandi kirimo ubusesenguzi bwiza nizera ko bugiye gufasha abantu muri bibi biturushya abanyarwanda barimo ndetse n'inshuti z'u Rwanda dukomeje buri muntu wese wagizwe ingaruka na genocide yakorewe abatutsi muri mata igihumbi kimwe 1994 gahunda ni yayindi n'ubundi ni ukwibuka tunibuka dushimire ndetse n'abantu bagize uruhare mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi ubwo abantu bari kwicwa ku bwinshi cyane twizere ko mukomeye muri ibi bihe kandi mukomeze kwibuka mwiyubaka nkuko ariko abakuru bakomeza kudushishikariza mugira ibihe byiza nanjye ndabashimiye bene imana uruhare rwanyu nk'itangazamakuru itangazamakuru wenda si ikindi kiganiro ariko birakomeye itangazamakuru ryagize uruhare rwo gutwika rwo gukongeza ubu rero ndabashimira uruhare rwanyu nko kongera kugarura ubuntu mu bantu kongera gusakaza ubutumwa bukize ibikomere bugarura imbaraga yo kubana n'ubumwe bw'abanyarwanda ni mwishyuke namwe mushingishwe intege hanyuma nk'uko wari ubivuze nanone tukeze leta yacu tukeze inkotanyi zahagaritse genocide yakorewe abatutsi kuko yagize abayikora igira abayitangiza ariko noneho haba n'abayitabara kugira ngo bazimye wa muriro bahagarike ka kabi none se ni iyihe mpamvu tutabakeze ushingishwe intege rero kandi u Rwanda rukomere twibuke twiyubaka twongera kwiyubakira ku muco wacu kuko umuco ari ushingiro Imana y'u Rwanda ihorana na ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda ari cyo uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda ari cyo iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo
uburo amasaka isogi n'inzuzi kurikira ibyigisho maze ukiranuke nibikubuza amahwemo nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yabameze kose bibi biryano bibi bitegano bibi bitongerano bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenda oya ni ukuri namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo ariko ubundi muzima rwose amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu byiwacu nisanga nkizi cyago nari bibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo mu mwuka we mu mubiri we abameze neza ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere na ubwe kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka intekerezo n'umubiri iyo umugabane umwe wakozweho umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi nta bisare bitagira amasubyo nta joro ridacya nta maroza atagira ikirogora nta kuzinga kutagira kuzingura nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda umweru n'umukara ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco muganga rutanga rw'amaboko uyu akaba ari inzobere mu muco amateka imboneza bitekerezo hariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda bagarure ubuntu muri bo